ikorera akazi kose mbihorere kanze mbakoremo akazi kose. Iya wumva amagambo dutangiranye bimeze bite? Wowe cyumva gusa ngo ni Rocky, ndabizi mumaze kubimenyera ucyumva ngo ni Rocky, nta gafilime ka Rocky gahari dore ngaka. Bamubizi ko ibintu ari ubuki kandi filime turi buri gisingo uko bikwiye. Universal no abo nabakazanye ntago nzi gusoma wapi. Iyo mbasomeye ibizina byinshi mwibagirwa izina ryanjye kandi ari nge Kampara, nkuko muri abandi basobanuzi bose bo mu Rwanda bose ni power, sibyo? Bose ni power pe, ntaza ndi perfect. Okay, 400 years ago. Imyaka 400 yahise niyo magambo dutangiranye batubwira. DJ volume iri hasi cyane ntago ndi kumwumva uyu mugabo, mwihangane. Gusa twumvise dutangira batubwira ati imyaka 400 yahise. Ndagira ngo umva amagambo yitangiye yuri kutuganirira. God delivered us to this promised land. Ati Imana yaratuzanye dutuza kuri ubutaka bw'isezerano, ni Imana yabazanye. But as the years passed, gusika imyaka yitaga, our tribes forgot. Abantu batangiye kugenda batera Imana umugongo. Abaheburayo Imana yari yarazanye kuri no batangiye gutera Imana umugongo kandi yari yarabazanye ku butaka bw'isezerano. And turned their backs to God. Imana neza bayikuraho bayitera umugongo tu burundu. When the Philistines came, they found us weak, divided. Ati ubwo Abafilisitiya noneho batugeragamo mu gihugu cyacu cy'isezerano basanze twarabaye abanyantege nke. Muri wibuke muri kiragiye iyo mwabaga Abisirayeli babaga bateye Imana umugongo, batangiye kujya mu bintu byindi by'ubuyobe, Imana nayo yarabihoreraga. Ati uko Abafilisitiya baje bagasanga twarateye Imana umugongo, ati nicyo cyaje gutuma Imana ubwo Abafilisitiya batugeragamo basanga nta mbaraga dufite, twaracitsemo ibice. Mbega abantu kubera kwanga Imana nta mbaraga bavuga bafite. Enslaved our people. Nibwo Abafilisitiya badufashe twese baradukoloniza. Our only hope was a prophecy. Ati ibyiringiro byonyine twari dusigaranye uko twari tumaze gukolonizwa n'Abafilisitiya bwari ubuhanuzi bwonyine twari dusigaranye nk'ibyiringiro. Man would be born. Ati ubwo abahanuzi bwavugaga umugabo uzigera kuvuka cyangwa se hari umugabo uzavuka. One who would rise up. Uwo mugabo ni uzongera kazamuka. Ndagira ngo umve amagambo. Ati Abafilisitiya bamaze kubakoloniza ibyiringiro byabo byasigaye ku mugabo wagombaga kuzavuka. Uwo mugabo ngagaguruka set our people free. Maze uwo mugabo amara guhaguruka ubwoko bw'Imana kongera kabubohora kuri iyo ngoyi y'Abafilisitiya. Ninde? Isirayeli ya kera aho turi muri Gaza badutangiriye. Icyo gihe Abisirayeli bari bakolonijwe. Upon your people, the Philistines of Gaza. Sasa utangira kunari gusenga ikirwamana bita Dagoni, agisingiza cyane ati Dagoni, dore Abafilisitiya bawe bahakuri no twaje gusingiza bazanye umusaruro wabo. We have gathered here at your feet to bring you gifts gathered by the hands of the Hebrews. Ati ikirwamana cyacu turagira ngo wemere ano maturo yacu, aya maturo yacu kandi ngo yavuye mu byejejwe ndetse anasarurwa n'amaboko y'aba Baheburayo. Abafilisitiya bazaga gutura Imana zabo cyangwa se ibigirwamana byabo, ibintu batanayinze byahinzwe n'Abafilisitiya nako n'Abaheburayo. Conquer and come on. Bazana Easily the Hebrews forsake their God. Ati urabona ikigirwamana cyacu kuntu Abaheburayo batereranye Imana yabo y'inyantege nke bakayoboka Imana yacu. Twumve kumbe hano murinzi uko arinze, hano ni ibwami. Ababaga baje gusenga ikigirwamana barakwereka hari umuheburayo waje kubiba, ni mu Bafilisitiya. Hari waje muri stock. Abaheburayo bari barakonjwe ku buryo umufilisitiya we yagendaga ajya gufata imisaruro y'Abaheburayo, umwana aza kwiba. Ni umuheburayo. Bilzen mwibuke muri Titanic nawe namuzanye. Bana babaga barigize amabande y'Abaheburayo bazaga aho kwicwa n'inzara tuzicwe n'imihini bakaza kwiba ibwami, bakaza kwiba n'ubundi byabo babaga banyazwe. Man bazajya batekeramo indani barire hanze kandi barushye batekeramo imbere. Hano uri kumuzamura kure y'ibigori, ni babiri baje kwiba gusa uri kumukurura ni umusore, umuntu kuzamurisha akaboko kamwe ukanya yavuye abasirikare barinze baje kwiba. Ni insoresore ebyiri gusa umwe afite ibibaraga ku buryo ari kumanura mugenzi we ku mugozi. Katururi uyavuye muri stoke. Icyo gihe ubwoko bw'Imana kubera ngo gutera Imana umugongo
umufilisitiya yasanze bwaracitse intege. Kiragiye iyo ngo mwateraga Imana umugongo yabagabizaga abanyamahanga bakabakoramo akazi. Reba hakurya iriyo. Muheburayo urakora icyo ngaho? Waiting for my master. Negereje boss wanjye hakurino. Bigenze bite? Kuki uri guhisha isura yawe? Kuramo icyo kigofero uvande wanzamuye ko hasi byakomeye. Kumbuye hejuru byamukomeranye no hasi byamukomeranye batangiye gukanguka. Samuran, I know him. Dakus. That's Samson. Urani Samsoni. Someone from the pit. Be very careful. Nyagasani. Sora baramuzi niwe Samsoni. Your master, see if you're telling the truth. Tubwize ukuri. Ariko urakira umunaki. Tuje gutwara umusaruro wacu. Sora banaga ikigorofani. Samsoni yari umusore muri quartier. Amanukamo indani muri stock y'abafilisitiya. Katurori. Ko dutangiye filime yacu. Umusore twagiye. Umva dukomeze indani twagiye. Nabahiburayo. Samsoni icyo gihe yari akiri insoresore baca mu rusengero rw'abari gusenga ikigomana bita Dagoni. Amaso ya Dagoni arababona mwese. Kumbe Dagoni iki kigomana ntabwo kiba kireba. Turage ni benshi hakuno bakavuyo. Tururi. Stop him, you fool! Ya. Nambara Samsoni yari umusore yaje kwiba afata amwe mu maturo ayanaga mu baturage atamwakira amaturo baba barbeshya ngo tuyatwikirwa Imana kandi igirwa Imana ngo kiyatwara ngo naye abakozi bacu baca kuri no tururi dore cyakirwa Imana Dagoni ngo kiba kibareba nawe kireba ariko baconi babiri Samson uko dutangiye filime yacu bayise Samsoni ndetse ngo umusore byavugwaga ko ari kuzagarura ibyiringiro by'abaheburayo bari barakoronijwe n'abafilisitiya kuko abafilisitiya basanze gabi bano baheburayo baracitse intege bitewe nuko batimana umugongo uciye hehe mwana ducakure no baratandukana indwanya nazo ziratandukana zikurikira abaginga icyo gihe nawe heburayo wagiraga ijambo gusa Samsoni rero rigize ikigobe cyo bitewe n'ubaraga yabaga afite hakurino ari sore jya mu basirikare babakorana arakubita b'abafilisitiya buretse umusore abona icyuki biteze nambonye se n'ingerambo yina bana muracyari hano. I'll be right back. Ndaje reka nze hari abantu turangizanya ndaje mu makanimero. Samsoni yari afite ikintu bita ubuhehesi muri we yari ameze nka Risina. Turore. Let's never speak of this. Dore kiri umuntu cyambaye imyenda y'abagore tugende wakigoryiwe kugira kijisha abasirikari baca kuri no nuko tugatangiye baca kuri no. Yo. Ibyo barabikoze ndetse bavuye kwiba inzara yabaga imeze nabi ababakoronije bazaga mu mirima yabo bagasarura cyase mukanabasarura mukabizana bakise Samsoni muri yibona muri Bibiliya cyasuriya mwagiye mwumva mwasomye cyase mwabwiwe n'abakozi b'Imana hari ibintu nabonye mwiha byo gupinga abakozi b'Imana sasa tugaruka hano rero tuyi bwoko bw'abadani simubuzi abajya basoma Bibiliya ubwoko bw'abadani nabwo Samsoni bura yakomokagamo bakurino abasirikare babatatse bazaga gushimuta ibiryo ku ngufu n'ibyo abaturage bejeje tanga imisoro ni ku ngufu ni imisoro harya kera babyitaga imisoro cyangwa babyitaga amahoro. Samson ari hehe? Samson araza kuba ari hano bazanaga ibigorofani mwe mugapakira imyaka yanyu mwejeje ingano mwejeje kumbe yari uri hano uzi yabonye batanze ibyabo byose inzara igiye kubica vayo. Please. Ndabinginze. Show mercy, my lord. Mutwereke imbabazi nyagasani. Twereke imbabazi. And what form should my mercy take? Imbabazi zanjye sinzi kwerekera iki. It is too much, my lord. Murakabije nyagasani. We starve. Inzara iri kutwica. Grows mold in your barns. Can you not spare us a little more? Mutobarire pe mugabanye imisoro n'ibyo mutwara. Inzara itumereye nabi ibyo bezaga barabitwaraga. Kuba nawe utiyagije mu byo kurya bakaza bagutwara
ibyo wari uvuga ati byibura ibi ndabirya uyu munsi. Hebrew. Abantu. Is Tobias, my lord. Tobias. Witwa nde? Nitwa Tobaya. I, Prince Rola, Jye gikomangoma Lola. heard this man's cry. Nyimara kumva ibibazo by'uyu mugabo. Commander, Jye nka komando in army. w'umufilisitiya mu gisirikare cy'abafilisitiya. Henceforth, this man shall never hunger again. Uyu mugabo ndamurahiye ko atazongera kwicwa n'inzara pe. Bahita bamwica, abagabo ni abagome. Nimba ari gusemba bazinga inzara iramwishe, baramubabariye ku buryo atazongera gusonza. Kandi kuko wapfuye ntagarya. Abagabo bari abagome b'abafilisitiya. Does anyone else desire mercy? Hari undi waba ukeneye imbabazi nawe nkamukiza inzara, araka inzara iryana nabi, ntazongere gusonza. Kumve gukiza inzara ni ukukwica. Kagabo ni akagome. Bakitana na komanda Lala, ndetse akaba n'igikomangoma umwana w'umwami. Bota barabika, bazaga gutwara imisozi. Work? Back to work! Subire ku kazi, subire ku kazi, subira ku kazi. Kagabo kararya, abaturage bari kwicwa n'inzara. Waba ukeza ugisarura bakaza bagatwara. Ibyo byose ngo byabaye kubera bari baracitse intege, barateye Imana umugongo, bitumwa bakolonizwa. Another man died. Hari undi muntu wapfuye uyu munsi. Tobias yapfuye, Killed by the Philistine commander. yishwe na komando w'abafilisitiya. Babwiye Samusoni n'ababyeyi be. You were called by God, gifted with his power, Wahamagawe n'Imana iguha imbaraga zayo his people. kugira ngo utabare abantu b'Imana. So I think it's just time for a judge to be anointed. Ndakeka nicyo gihe kugira ngo umucamanza amenweho amavuta. Peace. Remember the Icyo dukeneye ni amaraso, nako ni amahoro. son of the tribe of Dan, chosen by the living God. Wa mwana we watoranijwe mu bwoko bw'Abadani, uhitwamo n'Imana ibaho, It's his will. kugira ngo ukore ubushake bw'Imana. Nicyo Samusoni bamubwira, ko Samusoni agasa nk'utari kubyumva. Son, you are not like other Hebrews. Mwana wanjye ntabwo umeze nk'abandi baheburayo. So much more. You were But you living. never fail to remind me of this. Kuki munyibutsa ibi? Everything God has required of me, I have done. Umva, ibintu byose Imana yansabye gukora narabikoze, nta kintu Imana yansabye ntakoze. I kept every vow. Buri mu ndahiro yose cyangwa se buri muhigo wose Imana yambwiye gukurikiza narawukurikije, mbega nta kintu yigeze arengaho ku byo Imana yamusabye. No touching the dead, no cutting of my hair. And where has it gotten? Ntabwo nigeze nywa inzoga, ntabwo nigeze nkora ku murambo, ntabwo nigeze nogosha umusatsi wanjye. Ubundi Samusoni ni ibintu bitatu yasabwaga gukora: kuzubahiriza mpaka kugira ngo imbaraga z'Imana zigumane nawe, kutanywa amayoga, biriya byayo njye mbona mbwirwa muraho muroha y'amayoga bya ngufu, ati n'ibintu byo kuba nakata umusatsi wanjye, ndetse no kudakora ku murambo. Ibyo bintu Samusoni ntabwo yabikoraga. Where has it gotten us? Are we free from rule? Do we have peace? None si byo ko Imana yansabye ngo mbikore nkabikora ntakase imisatsi yanjye. Imana yigeze iduha amahoro, ubu tubayeho mu mahoro. Isasu uyu mwana yaratangiye gusa nk'ubona ko Imana ishobora kuba yarabatereranye ni Samusoni. Why does God withhold what we desire? Samson, you Kuki ubundi Imana ibyo twifuza twebwe itabiduha? who you are. The silos are half full after the tribute today. Tomorrow, we will fill the remainder from Ekron. Tugaruke hakurino. Is that all? There are whispers of a Hebrew with great strength. Ati hari amakuru atangiye guhizwa ko abaheburayo bashobora kuba bafitemo umuntu ufite imbaraga zidasanzwe. Sorry for slaves, nothing more. Gusa twecyo tubabonamo ni abacakara nta kindi. Destroys the possibilities. And possibilities are hope, and hope is rebellion. Atumva ngo ubwire mwana wanjye, wivuga ngo bano bantu twara bakolonije n'abacakara, nimba bafite ibyiringiro ko hari umuntu muri bo ufite imbaraga wabafasha. Ati icyo nicyo kintu cya mbere tugomba kurwanya, kuba bafite ibyiringiro. Buri muntu wagukolonije ikintu cya mbere badashaka kugira ibyiringiro. Ati nibakomeza kugira ibyo byiringiro, nibo bazahera aho ngaho no batangire bigomeke ku butegetsi, kuko bafite ibyiringiro ngo dufite umuntu Imana yatwoherereje. Ibyo byiringiro nibyo umwami adashaka kumva. I want you to investigate this. Shaka icyo wakora ibyo bihagarike. Doing more than keeping watch over I slaves. think this is beneath you. Umva But father, papa, Matters of the crown. Do not call me father. mu gihe nambaye ikamba ntukanyite so, ndi umwami wawe. Do as I say. yes, my king. Sasu yahawe misiyo yo kujya guhagarika uwo muntu ngo bavuga ufite imbaraga, niyo nazo yaba afite, ariko abaturage ntibagire ibyiringiro. Uko bagize ibyiringiro niwe usanga umuntu yahereye aho ngaho yigaragambya. Abantu bari mu nzira bagenda, Samusoni na murumuna we bavuye gusarura, bari mu nzira bagenda. Turori bari bahuye nawe batwaye. What's happening? Byagenze bite?
Samson. Samson. The Philistines have a new fighter. Abafilisitiya bazanye indwanyi nshya. He can't be beaten. Nta muntu wamukubita. People and he mocks our God. Uwo muntu ari gusebya abaturage bacu, asebya n'Imana yacu. Samson's not interested. Samson agashaka kujya kurwana wana. Uri umuntu guhindukira abona Samson ahubwo yagiye kare. Umuntu uri gutuka Imana yacu, agatuka ubwoko bwacu. Bazanye indwanyi. Mwese muri abanyantege n'Imana yanyu ni inyantege nyine ntawantsinda, niyo magambo ikigabo kiri kuvuga. Ntawamukubita. Sheti bazana undi. Abafilisitiya babazanye imirwanyi. Bazanye umusore. Bazana abaheburayo babiri bakubita rimwe wagira ngo nibarya turasebye. Ikigabo bazanye kiri gukubita abafilisitiya gituka n'Imana yabo. Why would they bring this monster if not to draw you out? Ati nimba bazanye indwanyi nk'iri ahantu nta kindi bashaka ni ukugira ngo usohoke wiyerekane. Nicyo abafilisitiya bashaka, bamenye uri mu ntoki. Ubu nicyo abafilisitiya babikora. Okay, reka njye kureba uko bimeze. Samson icyo gihe yaragifite n'amaraso ashyushye, aravuga ati reka manuke ndebe. Ikigabo kiri kubasebya, gisebya ubwoko bw'Imana, gisebya n'Imana yabo ngo ni inyantege nke nkabo. Papa, the fight's turned my stomach. Can I please be excused? There are many fine moves. Umugabo yagaragaje ikazi kurwana, reka twitahire papa. Sasa uyu mukobwa, umukobwa papa we wazanye indwanyi. Torori. Bagis. Ikigabo cyagiye kirabakubita. Nambonye. Mana yanyu ni inyantege nke. Bose ni abanyantege nke, kirabita abanyantege nke. Harwaje. And neither are his people. The Hebrew champion. Champion w'umuheburayo. Bag of silver for the victor. Hano hari agafuka kuzuye imiringa ku muntu uri butsinde. Kumbe dore na wa muyobozi arahari. Cya gikoma ngo malala. Kimwe babwiye ati genda turebere uwo muntu abantu bizera n'indi. Abaturage bafitemo ibyiringiro. Samson agiye kurwana yabonye umukobwa ararangara. Babonye ibigusha. Yabonye umukobwa ararangara kandi ubwoko bw'Imana n'imbaraga yahawe ingarinde ubwoko bw'Imana tangira kurangarira abakobwa ari mu rugamba. Bega tukirarangara kiri ku kazi. Abantu barashita, Samson baramushitira. Mbe muri iyo mirwana iri kubara agakobwa yabonye. Do yarangaye. Murwanisha. Samson bamushyiramo yarangariye umukobwa ari ku rugamba. Kumbe wa muyobozi ari kureba cyagikoma ngomo. Are you right? Bisa neza. Find out who she is and I will. Uriya mukobwa banza umenyere ni muntu cyataha hehe ndaza kumera sawa. To cyarubye ikigoryi. Samson barakubita yarangariye abakobwa ari mu rugamba. Ni gutya abantu bapfa Samson baratimbura. Samson yarakubiswe kubera kurangarira abakobwa. Champion now, huh? Wa mu champion wanyarwanyanyu iraho irasamye batangira kumuserereza nawe. Ya. Samson ari hano. Katorori. Bano barareba n'abaheburayo. Nyagasani. Give me your strength. Mimbaraga zawe nicyo sengesho Samson yasenze. Ati Nyagasani imbaraga zawe. Samson. Samson avayo. My name is Samson. Nitwa Samson. I serve the living God. Jengorera Imana ibaho. Akorera living God ntabwo ari biriya bigirwamana byabo. Fata ikigabo. Nothing. Imwe. Samson ajya ku kigabo arakubita. Akorera Imana ngibaho. Arangije atera urutare dupima tona abantu barumirwa. The silver is yours. Wikwica umuntu ndaguha ino miringa. Umwica. Umugabo yagaragaje imbaraga ze dore buyateruye. Kandi ukagira ngo ntacyo ateruye. Ya mabuye usanga baryaka ariho baterura ari nk'igihumbi. Wa muyobozi yaramubonye, yabonye umuheburayo ufite imbaraga. Ndetse uyu nguyu ngo niwe ushobora kuzanira ibyiringiro abaheburayo, kandi abantu bafite ibyiringiro buriya kubakoroniza ntabwo byoroha. Buri muntu wifitiye icyizere ntabwo wamukoroniza. Ariko umuntu wiyebye aramubwira ati umva nudakora ibi nta nubwo nzaguhemba. Uzicwa n'inzara. Ariko iyo umuntu yifitiye icyizere avuga ati twara amafaranga yawe turebe ko hari icyo nzaba. Hagatangira kukwigomekaho. Yey! I heard. Nabyumvishe. You can take it to the council. But you want these for us? Yabikoze ku bwacu. The rest of us were starving. Your brother's becoming arrogant.
mukuru watangiye kwiyemera mu gihe twe turi kwicwa n'inzara. Samusoni yaratangiye ngo kwiyemera ariko papa yabibonaga. Murumuna mukuru wa Samusoni cyakora akora ikintu abona kari cyiza imbere ye, ntago ajya akora ikintu kiboneye, ntago ajya akora ikintu nyungu rusange z'abaheburayo. Yari mu nzira agenda wina yarwanyiye. Well, if it is not the greatest fighter riches can buy. Byose byabaye kubera ngo umusore mwatubwiye ngo nindwanyiye agatangaza. Draw him out. We never promised. Ibyo mwari mwadusabye ni ukugira ngo uriya mugabo w'indwanyi tumubagaragariza sohoke mu Heburayo mumubone mwamubonye. Mwamubonye. You there. Wonga. Your master has cost me quite a lot. Umuyobozi wawe cyangwa se boss wawe yatumye momba menshi. Your mouth. Does this bother you? The riches your master has cost me. Amafaranga sobuja yatumye ntangara ni menshi. Samusoni yabariye menshi. You will enter my service until your debt is paid. Ugiye kuzungorera nk'umucakara wa mugabo we n'umukobwa w'impaka ideni ryawe rishizemo. Iyandwanyi barayirasa. Uyu musaza n'umukobwa barabwiye ati mwe mugiye kuza nk'abacakara mu nkore impaka ideni rishizemo. Samusoni yabariye menshi kandi uyu wari wazanye indwanyi. Tuvuye tugaruka ibwami muri Gaza. I am lifter, boulder the size of an ox without strain. Umugabo namubonye aterura urutare nkaho nta kintu ateruye, afite imbaraga zidasanzwe. Yes. What is he then? Is he a half-god? None se tumwite iki? Ni igice cy'Imana se? For mortal he would be one. Oya nimba n'ibigirwamana hari igihe bipfa nawe yapfa. You inhabit. Yes. Our god Dagon is mighty. Yes, he is. Would you kindly give us some privacy? Abakomeye muduhaye akanya tuganire musoke. Bacaho. Sit. Sharahan, uyu umwana we, umwana w'umwami. This is not Dagon's kingdom. It is mine. You must see gods for what they are. They are symbols. Ubwami nagaruka ibigirwamana n'ubwanjye. Power. To the common man, they provide something bigger. Ati ibigirwamana byacu zareba rubanda rusanzwe ntacyo birumarira, ariko twebwe dukomeye ibigirwamana bikomeza bitwitaho biduha imbaraga. Can be Dagon if you stomp out this spark before it becomes a blaze. Yes, my king. May return? No. He will die. I'm sure he will. Uriya mugabo araza gupfa yego cyadukorere. Abakorere cyangwa apfe. Niyo mahitamo birahari. Kumbe dore Samusoni wakagombye kurwanira ubwoko bw'Imana yabaga yibereye hano. All of Israel. Yaje kurangarira abakobwa kumugeza abakobwa baje kuvoma ugasanga niho gihagaze cyarangariye abakobwa. Yibagiwe inshingano. Ni kuri Imana barabahamagaye abantu benshi ugasanga murangariye mu bindi bintu bidafite akamaro. Samusoni wari hano. Never ready. Murumuna wacaho. What are you smiling at? Mwana uri guseka iki? Oh, little brother, now this is good news. Her name is Taryn. She's in Gaza, and even worse, she's a servant of Rama. I must relieve her. Atwa mukobwa nambonye yitwa Talan. One more thing. Amurangira nahari. You must not tell mother. Mama ntumubwire ko ngiye gutereta umukobwa w'Umufilisitiya. Samusoni ajya gutereta ngo umukobwa w'Umufilisitiya. Yibagiwe inshingano. Kandi ngo yagomba kuza nk'umucamanza. Dore wa mukobwa ni Umufilisitiya. Samusoni aramukurikira. Samusoni atakazi yashinzwe, akazi yahamagariwe ko gukorera Imana ndetse no kuba yafasha barabana akabakura mu bucakara bari bakonejwe n'Abafilisitiya. Atangira kujya yirirwa kurikiye abakobwa b'Abafilisitiya. Akurikira uwa mbere. Akurino. Aturore. Izi ni ntangiriro. Samusoni akurikira umukobwa hano. Umukobwa bamugize umucakara nawe ubwo ari Umufilisitiya. Kurira. We na se babagize abacakara. Is everything all right? Byose bimeze sawa. Hindukira Samusoni. Forgive me. I just... Nyine na. You enjoy spying on people? Ariko menya ukunda cyangwa wishimira kuneka abantu. Not at all. I just... Habe na gato. I had to know who you were. Nashaka kumenya uri we. Seeing you at the fight, my head was spinning. Atugora kubona akara umutwe wazengurutse. Punch. Cyangwa umutwe wazengurutse kubera ingumi wakubiswe. The only reason he landed that punch was because I was distracted. Ai impamvu zira ngumi zira mugabo zangezeho nukubera ko wari wandangaje. Nakurangaje karashikira seka. They say that those who tangle with you leave wishing they had not. Hakurino. Let's go. Genda giye. Mva. Do you know the cliffs by the beach? By the park? Ahantu ku mazi uruhaze era ku mucanga. Yes. Yego. They're beautiful.
ni heza ndahazi ku mazi. Ciao. Meet me there tomorrow, first light. Ejo tuzahurire kuri ayo mazi ngo bazahurire ku mucanga. Tamutamuye tuzahurire. Samusoni asigara. Kayedo. Kiraho cyararangaye. Cyarangare bako. You revealed his chosen one. Ubundi watoranijwe tumari iki? Samson does not want to be judge. Samson agashaka kutubera umucamanza. He's unfit to lead. How can Samson nagakwiriye kutuyobora. barbarian? The chaser's after woman like it is his birthday. Samson bundi ni gutimana yamutoranije ikigabo kimeze kuri kimeze nk'inzererezi kirirwa kiruka inyuma y'abakobwa gusa. Maidens are not Arwen. At least there is a slight chance my own sister will be safe from his Ati advance. nta mahirwe namwe hari na mushiki wanjye sinakwemera ko yegera Samsoni. Samsoni abaheburayo barazaga bakicara bakamuvuma bakavuga tubundi ko kuriya niwe Imana yatwoherereje. Kuko Samsoni yasaga nk'uwibagiwe inshingano z'Imana yamuhamagariye. Ari nayo mpamvu usanga abakozi benshi b'Imana mw'iyi minsi baribagiwe icyo Imana yabatumye birirwa babahanurira ibintu bitabaho by'amabizinesi n'amakamba gusa. Kandi bakababwiye ibintu byatuma ubugingo bwanyu bukira. Dore Samsoni bidatinze yaje ku mazi n'umukobwa. My father. It's actually the only reason I chose to come. Njye na papa wanjye kera papa wanjye yajyaga nzana hano kera nyiri umwana nikakuba kagaheburayo ka Talani kamuzanye hano. Do you consider me a liar? Mfasha nk'umubeshyi oya. Was that the only reason? There is no other? Well, if you must know the entire truth, then yes. Katorori. Coming or not? Uraza cyana guza. Samsoni yabaga ari kumwe n'umukobwa w'Umufilisitiya bagiye kwirira isi. Aribyo byatumaga bene wabo bavuga turi amukozi w'Imana koko yibagiwe inshingano ze. Do you believe in destiny? That your life can be decided for you even before you're born? Ese ujya wizera muri cya kintu bita ngo destiny cyangwa se usanga ubuzima bwawe bwarapanzwe uko ibintu bizagenda mbere y'uko uvuka ibyo bintu bikagomba kuko nta kindi wahinduraho? Yego ndabyizera. Well, I do not. Je ntabwo mbyizera. Refuse to be bound by slavery of any kind. Jemba numva nakagombye kuzirikwa n'ubucakara ubwo aribwo bwose. Me and my people. Urashaka kuvuga abantu banjye ariko ari bo bacakara? Slaves to your people? Kuko abantu banjye nabacakara ku bwoko bw'iwanyu. Abaheburayo icyo gihe barabacakara ku Bafilisitiya kandi umukobwa n'Umufilisitiya. We do not have the freedom that you speak of. Atwebwe ntabwo kwishyira kwizana dufite. Our destiny is what we make of it. Ati bigomba kutubona twebwe tubyitegurira. If you let them make you one. Nta muntu wakugira umucakara udashaka uwo mucakara. That situation is any different from mine. You're wrong. Torore. Samsoni na Talani. Shaho. Ari ku mazi ari kurya isi ari kwiruka bene bo bari kwicwa n'inzara. When I was only a child, and the prince has enslaved my father until his debt is paid. Igikomangoma cyashimutse papa wanjye nanjye ubu turabacakara paka ideni papa muri shize. Natwe ubwacu nabo bari kugirwaho n'ingaruka. Meant to lead my people to victory against the Philistines. Njyewe bisa nkaho byavuzwe ngo ninjye uzayobora ubwoko bwanjye nkabugeza ku ntsinzi dutsinda Abafilisitiya. Starved, our livestock is stolen. This has gone on for years, Taran, with no end in sight. Gusa nanone bimaze imyaka myinshi bambona nta mpinduka sinzi ko ibyo bintu nzabishobora. Samsoni ari ukuntu yibonaga cyasa agasa nk'uwisuzugura kumva koko iby'Imana yavuze bitazaba. Icyo kibazo nacyo abakristo b'iyi minsi mufite ndetse n'abandi bose bemera Imana. Samsoni yageraga kumva yacitse nyaga bati si ibintu ubundi nabikora gute nubwo bavuze ngo ni ngewe uzakura abantu mu bucakara akumva ntiyabishobora. Akisuzugura mbega. Dore ibyo yibereyemo. Erega kanaseka. Icyahango kiraryoha buri abantu bari mu byaha bumva rwose ubuki ngo burura. Samsoni nabonaga ibyishimo ari ibya Yesu ujya kumubwira ngo ajye kurwanira ubwoko bw'iwabo yumva bitamufasheho. Hakurino. Tugaruke ku gikomangoma. Lala. Troubled? Komora ufite ibibazo? When the old man dies, should I declare a time of mourning for the passing of a king? Or a time of celebration for the coronation of a new one? Sasa umva ikibazo dusigaye dufite abantu b'abami. Uyu mugabo ni umwana w'umwami yitwarara ariko umva ikibazo buri gihe sinza mu yiga bari kwibaza. Ese buriya papa wanjye napfa nk'umwami nzahite ntangaza ati ni umunsi w'icyunamo mu gihugu twunamira umwami wapfuye cyangwa uwo munsi nzahite nkugira umunsi w'ibirori mvuga nti undi mwami mushya ngiye kwambara ikamba. Sasa byaramucanze no umunsi azategura papa we napfa. Mu yandi magambo urumva ko aba yifuza ko se yanapfa. Do you expect this tragedy soon?
ese urakeka ibyo byago bizaba vuba ahangaha papa wawe ngapfe urumva bizaba vuba ese nkubeshye icyo si cyo kibazo arifuza ko usa parika ari kwibaza napfa nzategura ibirori ndi kwambara ikamba musimbura cyangwa nzategura ibirori byo kumwunamira. It is a fool's errand. I should be leading armies into Sidon, Median, Egypt. These Hebrews are not worth the time of a future king. Ati papa wanjye sinzi impamvu angajijwe n'aba baheburayo mu gihe twagombye kuba duhanganye n'ibindi bihugu tujya mu Misiri tujya kureba ibindi bihugu bikomeye ariko papa asa nk'ufite ubwoba bw'aba baheburayo sinzi impamvu. Father, he grows senile in his old age. Ikigaragara papa wanjye amaze gusaza. Kingdom into prosperity. Umva papa utangiye kunenga ibyo akora iki gihugu cyacu yagihaye umusaruro ugaragara mbega igihugu yagishize mu bwisanzure bwiza cyane. Perhaps he deserves more honor. Ahari ndakeka papa ukwiye kumuha ikindi cyubahiro kuko usa nkaho musuzugura kandi yarakoze. Hari ukuntu umuntu aba yarakoze akazi ariko wabona atangiye gusa nk'ushajemo ugasanga abantu batangiye kwirengagiza ibikorwa yakoze kera bamuca amazi. Papa w'umwana ari wubatse igihugu aragikorera ariko u Rwanda rutangiye kumusuzugura. We perhaps your prince deserves more. Umva nanjye igikomangoma nk'icyubahiro jya unyubaha. Ahubwo ukeneye indi nzoga. Wish to serve as my queen. You will learn to tame your tongue. Nimba ukwiye kuzitwa umwamikazi wanjye ukwiye gucunga ururimi rwawe Delila. Uyu mukobwa yitwaga Delila ndetse yakundanaga n'igikomangoma. Sibyo Delila we uranyumva Delila. Ba Delila mwese kabagereho gatorori. Minsi yakomeje kwicuma ndetse turacyari muri cya gihugu. Samusoni nta kandi kazi yari akigira doyirirwa mu buyobe n'abakobwa batembera. For the first time in my life, someone asked who I want to be. You made me believe in a future I did not think I could have. Samson. This is our chance to be free. Aya niyo mahirwe yanjye nayo ngo tubeho tubohotse. Umva. Marry me. Reka dushyingiranwe. Sibyo? Samsoni. Parents will not approve of this. If you say yes. We nunyemerera mukobwa arambwira atabyeyi bashobora kutabyemera. Give me that blessing. Nge nzakora uko nshoboye ababyeyi baduha umugisha niyo babyanga ni Samsoni. Uranyemereye ndakwemereye. Samsoni umukobwa yaramwemereye ngo babane. Mbega aramuporopoje bimwe mu harya mu byita guporopoza no kwempoza. Hari abantu tudaporopoza twe twempoza nge nago nzaporopoza. Samsoni yaraporopoje nge ndempoza. Hakurino. Iwabo. I met a girl. I want to marry her. Ndashaka gushyingiranwa n'umukobwa. Oh. What's her name? Yitwa nde? Her name is Taran. Yitwa Taran. From our village? Atuye he? No. No mu cyaro cyacu. Oya. A Hebrew girl in Timna? Atuye muri Timna rumuheburayo. His name is Aha. He is a prisoner of the crown. Nawe ni papa we ati sera maje ati papa we ninde? Ati papa we ni imfungwa y'igikomangoma ibwami. You couldn't find a suitable bride in our own tribe. Wa mwana ubu wabuze umukobwa mwakundana mu bwoko bw'iwacu bw'abaheburayo. Instead you choose a daughter of the enemy. Aho kugira ngo ujye guhitamo umwana umukobwa w'umwanzi wacu. You father. Papa. You mother. You have no idea the brutality and horrors they've brought on us. Wa mwana ntabwo uzi ibibazo byo bishobora kuduteza. They're slaves. If you marry her, turabacakara. bring shame and dishonor to this family. Ati wa mwana uramutse ushingiye n'umukobwa w'umuheburayo kandi uyu mwana wibuke Imana yari yaramutoranije uzabuzanye igisebo ndetse n'ibindi bibazo byinshi cyane ku muryango wacu. Wapi wana mwe murashaje wapi ni muzi nibigezweho umwana ari kubitaragenda. Bya bindi by'abana b'iyi minsi usanga batatwumva wamubwira ati mwana mwe ambara tujye gusenga mujye musenga gutya na gutya ugasanga umwana yigize nabi wapi papa vie basigaye none batwita bavinge buranda kuze mfite ibyana bikuru ngo vie bare saba mbwira ikikashaje gusa byana nibishaka kujya gusenga yigize nabi uyu nawe yari kubisa aza mu ishyamba ni Samsoni zakurino ishyamba tururi Ewa bari bambwiye ati nagwa washyingiranwa n'umukobwa w'umwanzi. Yaje mu ishyamba wenyine. What do you want from me? Uranshaka ikimana. Yaje gusenga wenyine yiherereye. Amwe mwita ngo ni mu butayu.
nyeha kanyarira nimba ataragiye kanyarira yagiye Kadeshi cyangwa se yagiye Kizabonwa. Abakristo bene data ho hantu tujya tubahurira ubwo barahumva neza cyane. Am I called to lead your people? Ese koko Mana nahamagawe nawe kugira ngo nyobore ubwoko bwawe cyangwa? Arapfukama. Show me a sign. Mana nimba waramamagaye ngo nyobore ubwoko bwawe nyereka ikimenyetso. Niyo magambo Samusoni yasabye Imana. No. Kiri mu ishyamba hari icyo yatangiye kumva kumbe mu ishyamba ntabwo ari wenyine. Abwira Imana ngo nyereka ikimenyetso nimba waramamagaye. Mu ishyamba harimo intare. Akibwira Imana ngo nyereka ikimenyetso ko ari njye utoranije uzarinda ubwoko bwawe nkabuyobora. Yumvishe ikintu mu ishyamba. Ni intare twakibonye. Dore intare y'umugara. Asubira inyuma n'ubwoba. Dore ubwoba. Asubira inyuma naho atareba kubera ubwoba. Atareba. Akandagira igitari iteza intare. Intare iramubona. Intare ivayo katurare. Kuri Samusoni. Samusoni agira ubwoba. Intare ivayo. Baragigira. Taramuruma yifata mu kanwa. Fata hejuru no hasi. Katurare. Arayishwanyaguza. Rimwe. Yishe intare. Yishwanyaguje urwasaye. Shyira hasi. No. Oh, my Savior and my strength. Forgive me, my Lord. Ati Mana uko mbonye imbaraga zawe umbabarire. Samusoni umunsi yasabye Imana imbabazi kubwo gushidikanya ku mbaraga z'Imana. None yasabye ibonere ko Imana yamuhaye imbaraga ndetse zidasanzwe. Tugaruke kuri Talani. Delila yinjira musanga mu cyumba ari kuririmba. Pardon me, I did not see you. Ntabwo nari nakubonye. And what on earth is the cause of all this smiling and singing? Ko mbona uri kwisetsa ubusa ari kuririmba byagenze ute? Not sing sweetly. Ndi kuririmba neza. Take my advice. Kaguye inama yanjye. Not trust the love of a Philistine. Ntukajye wizera urukundo rw'Abafilisiti. Is a Hebrew. Njyewe dukundana n'umuheburayo. A man. And his love comes with the proposal. Ndetse yarankunze ahita nampropose nsaba ko tubana. Marriage. Ubukwe. You are a servant girl to a Philistine king. Uzi ukorera ubwami mu Bafilisitiya none ngo uri gushaka gushyingiranwa n'umuheburayo. But he is respected amongst his community, one of their leaders. And his name? Samson. Samson. The strong man is your betrothed. Yes, my lady, have you heard of him? Perhaps I can help you. I will speak with Prince Roll on your behalf. You do that for me. Iya mwihangane ngo navugaga ntimunyumva ibi byuma rero Satani nawe yabonye turi kwirebera agafilime kajyanye n'ijambo ry'Imana. Hari ukuntu mvuga ugasanga ashaka kwivanga mu bintu by'ibyuma ariko turamutokesheje. Turamutokesheje. Satani sha ibintu by'uyu mugabo. Wewe n'ukuntu yaratangiye kutwivangira mu majwi. Ibyuma sinzi ibyo yarabizanyemo ari aho. Reka twikomereze filime yacu tugaruka ku kiganiro cyacu mu mbabarire. Nukuri rega. Does love not sing sweetly? Tugaruka yakuno bano bari kuganira. Ndetse ni Delila yari kuganira n'agacakara kiwabo kitwa Talani. Of a Philistine. Ntukagikunda Abafilisitiya. No, my love is a Hebrew. Njyewe dukundana n'umuheburayo. Any other man. Ntabwo ameze nk'abandi bantu. His love comes with the proposal. Urukundo rwe rwazanye no kumporopoza ngo tubane ntabwo ari za nkundo z'akanya gato. You are a servant girl to a Philistine king. Umva uri umugaragu w'ibwami ku mwami. Our prince would never yield his servant to a igikomangoma cyacu uraceka cyakwemerera umucakara gushyingirana n'umuheburayo. Respected amongst his community. Ariko nanone uwo mugabo dukundana mu baheburayo ntabwo ari umuheburayo usanzwe ndetse n'umwe mu bayobozi b'abaheburayo. Samusoni bari baramutoranije ngo azayobora abaheburayo. One of their leaders. N'umwe mu bayobozi. And his name? Yitwa nde? Samson. Samusoni. Samson. Samusoni umukora Delila rikanga. Man is your betrothed. Yes, my lady, have you heard of him? I have. Ntabwo wamwumvishe mo naramwumvishe. Perhaps I can help you. Nagufasha. I will speak with Prince Roll on your behalf. Ndaza kugusabira igikomangoma Lola kugira ngo ushingirane na Samusoni kikwemerere. Yego. In the name of love. Ibyo ndabikora. Urakoze. Uwo ni Delila. Ibyo ni izina mwakuze mwumva Delila yari muntu ki namubazaniye. Mukura mwumva Samusoni. The judge of a slave is still a slave. Let them do as they will. What would the king say? What my father thinks is of no concern to you. Papa arabivuga iki cyo papa wanjye bivugaho ntago kikureba. Sasa uyu mugabo Lala we yemeye kuriya mu kira gikomangoma
nakuriya mucakara we yashyingiranwa na Samusoni. That would be heresy to Dagon. Wedding a Philistine to a Hebrew, you cannot allow this. Ibintu ntabwo wabyemera ko umufilisitiya ashyingiranwa n'umuheburayo ariko. Or dead. How do you mean? Give the girl to the Hebrew and he will never raise a hand against you. Ati Samusoni uramutse umushingiye umufilisitiya ntabwo yazigera aza kukurwanya kuko yajya avuga ati ntabwo narwanya ubwoko bw'abantu narongoyemo cyangwa ahantu nashatse. Mbega ntabwo yabikora ibyo bintu. Sasa Delila we yatinyaga Samusoni ati Samusoni uzikarindwanye tujya tumwumva ariko numushingira umufilisitiya ntabwo asigera twataka kuko azajya avuga ati yarani kwa badata bokwe sinabataka. He would be under my heel. Let Samson koko Samusoni tumushingira azajya munsi y'agatsinsino kanje. feast. My queen is cunning. And my king's koko umwamikazi wanjye uzi ubwenge sha. Believe. Yes, my lord. Lala yemeye kubukwe buba. Give me Samson, and the throne will be ours. Ati Samusoni tumara kumwigarurira intebe y'ubwami zabi yanjye nawe. Niko yabwiye Delila. Samusoni tumwigarurira intebe y'ubwami zabi yacu. Samusoni ngo barashaka kumushyingira. Tuvuye tugaruke hakurino. Barakwereka muri rya shyamba mwe Samusoni yaramaze iminsi yiciye yantare yaragiye imara iminsi yarahapfiye. Samusoni agaruka kuyireba. Nawe ntabwo yabyumvisha ko yishina intare ntabwo ari ikintu cyicwa mu nsheri. Yarajinjira muri yantare mu nda yaboze kugera ku ntare yasanze inzuki zararitsemo akuramo ubuki umurambo w'intare arangije araburya. Umurambo w'intare inzuki zaritsemo Samusoni araza kuramo ubuki araburya. Ubundi arangije aranabupfunyika. Intare niwe wayiciye. Intare ntabwo ari inyamaswa bica mu nsheri bira mupangu. Ombe tugaruke mu mujyi barakwereka buri buke Samusoni akora ubukwe. Iryo joro haraye umuhuro. You dance. I will watch. Wegenda umubyina ngenda bankureba. Nta mbyeyi izi kubyina ntangaga ari byina Samusoni yanze kubyina. Hala najya kubyina. My brother, you look sober. Ndabona uri sober sha umeze nka 44. Fata inzoga. We do not drink. Ntago njya nk'inzoga. Only babies do not drink. Abana gusa nibo batajya banywa abantu. Umuntu w'umugabo ni gutatanywa akantu. Niko cyamubwiye. Could we get him some milk? Maybe a wet one. Samusoni ntabwo yanywaga inzoga. No wine, sir. Njye ntabwo njya nk'inzoga. Ngaho fata amata. It's wedding. Aya ni amata ku bukwe bwawe nywa amata. Bamuha amata. Samusoni asukayo. Sukayo kumbe ni kanyanga. Aracira baramubeshye. Bamunywesheje inzoga yari yarahiye katazanywa inzoga. Mu bintu yari yasezeranije Imana agakomba agakanda k'icyuma. Hebrew. We all know about your strength. Is there anything more to you? Anything between those ears? I have more than you do. Perhaps a riddle? Reka duse nk'abahanganira mu bisakuzo. At night I come without being called. Sasa bagiye mu bisakuzo. Igisakuzo bivuze ngo ntabwo gikomoka mu Rwanda gusa ni ikintu rusange. Umugabo atangira kumubwira ati ngiye kujya nkubwira ikintu gifomboze nyine kuri umuntu akubwira sakwe nawe ukamusubiza. Umugabo aramubwira ati mwijoro iyo bigeze nza nta muntu wantumiye. By day ku manywa I am lost nkabura without being stolen. Kandi nta wanyibye. What am none ubwo ndi iki? Ati ninjoro nza nta wantumiye ku manywa nkagenda nta wanyibye. Ese ubwo ndi igiki? Ni igisakuzo nyine ubwo subiza. No. Kiramunanira Samusoni. Too difficult. Kirakugoye. Kiramucanga. Ni inyenyeri niko. My turn. Nanjye reka nkubaze. I have a riddle that I am sure none of you can solve. Nanjye ubwanjye hano rero mfite igisakuzo ngiye kubatera nta muntu n'umwe muri mwebwe wagisubiza. Samusoni nawe ariyemeza. No. You challenged 30 men to a riddle. Fine. Uremera ko nta muntu umwe wasubiza igisakuzo cyawe hano? You need clothes. Your tunics. All of them. Ati igisakuzo cyanjye ngiye kubasakuza nikibananira murami iyo myenda mwambaye y'abasirikare 30. Tunics. Fine. Sawa. But if you lose, nawe nutsindwa, you owe the same. Nawe uradukorera nk'ibyo uratuzanira imyenda biriya byenda by'abasirikare 30. Your head. Katorori. Your wife's. Out of the eater, something to eat. Ati imbere y'ikintu kitaribwa cyangwa ahantu hatari icyo kurya harimo ikintu cyo kurya. Icyo ni igisakuzo cya Samusoni. Ndagira ngo wumve ibintu Samusoni uwo munsi yivugiye. Yarabwiye ati igisakuzo ngiye kubatera nimugisubiza
ndabazanira imyenda y'abasirikare 30. Imyenda y'abasirikare wayigutuma ntago wayibona kuko bisaba genda ubwira umusirikare ati kuramo iyo myenda uyime, kandi ibyo bintu ntago bibaho nyine urabizi, ntago wanyegera umbwira gutyo ndi umusirikare. Samusoni yagomba kuzana imyenda 30 y'abasirikare, uyu mugabo yatsinda nabwo nawe akamuha imyenda 30 y'abasirikare. Samusoni igisakuzo gitangira gutya ati munsi y'ikintu kitaribwa harimo icyo kurya. Out of the strong, something sweet. Ndetse mu kintu gikomeye cyane cy'ikinyembaraga harimo ikintu kiryohereye. Is that it? Nibyo gusa. Is my slave wit too? Yego. Ese kuba mfite ubwenge nk'umucaka rumva bikurenze? Answer. Nsubiza. Keep us clean, will you? Mukomeze mu bitekerezo. Mwe mu bitekerezo. Let us dance. Reka twikomereze ibirori. Samusoni yarigiye babe bitekerezaho, igisakuzo cye bakibwirane baze kumusubiza. Yaje kwibyira n'umugore we ni kumuhura ejo hari ubukwe. Nibatsindwa baramuha imyenda y'abasirikare 30. Where? Without anything in return? Out of the eater something to eat. Sasu icyo yakoze nta kindi yaje kubaza wa mugore wa Samusoni Talani. Umva kira gisakuzo umugabo wadoteye bagisubiza gute? Ngo mu kintu kitaribwa ngo harimo ikintu cyo kurya. Out of the strong something sweet. Mu kintu gikomeye ngo harimo utuntu turyohereye. What does this mean to you? Oh, icyo gisakuzo kivuze iki? You speak of my lord. Ntabwo mbizi ufata umugore wa Samusoni ndagukubita. I have watched you, you know. Seeing you talk to your father, that thief behind. Maze iminsi nk'umuntu ujya gusura papa muri gereza mukaganira. Bond, you have really extraordinary. What are you saying? Ushaka kuvuga iki? Be ashamed. You never see him. Ndaza gushyira igihano cyo kutazongera guhura na so cyangwa umbwira icyo gisakuzo Samusoni yashakaga kuvuga. Babajije umugore we Talani. Talani kandi nawe ntacyo azi, nanjye ntacyo nzi. Samusoni yabakubise igisakuzo cya tarabwira ati murare mugitekerezaho. Found some more. Rala boasted of his wit, so I gave him and his men something to think about. Uriya mugabo yari yigize umunyabwenge cyane ngo ni Lala, nanjye namukubise igisakuzo we n'abagabo be barare bagitekerezaho. Let their small minds toil while we have fun. Twe tube twishimisha bari gukina n'ubwongo bwabo. Soon enough. What bothers you so? Nishiri gutesha umutwe madamu. Tomorrow we'll be married. Ejo tuzakora ubukwe. There should be no secrets between us. Nagakeka ko nta banga ryagombye kuba riri hagati yanjye nawe mugabo wanjye, ndagira ngo wumve Samusoni. Agakuba katanye mbwa ati nta banga twagombye kuba dufitanye mu gihe ejo dufite ubukwe bano bari kumuhura. No secrets. Derira ari kubumva. No secrets. Nta banga tugomba kugirana. But what is sweeter than honey? Turabizi nta kintu kiryoha nk'ubuki. And what is stronger than a lion? Nta n'igikomera nk'intare. Sibyo? Derira uwo mugani yarawumvishe cya gisakuza ubusobanuro bwacyo. Ubusobanuro yarabwumvishe Derira. Yarabateze amatwi. Byagenze bite? Bwarakeye. Ninjoro wari umuhuro. Tugaruke muri wa mujyi wa Gaza. Baraye ku muhuro. There he is. Dore nguyu. Both rare wit and strength. At the bottom of which barrel did you find my answer? You would be surprised. Ati igisakuzo cyanjye se mwakiboneye igisubizo ati turagifite ahubwo nitukikubwira uratungurwa. Just try me. Ngaho ngerageza umbwire. For what is sweeter than honey? Niki kiryoshye kurusha ubuki? Stronger than a lion. Ndetse niki gikomeye kurusha intare nk'uko yabyivugiye ninjoro. Tell me again, what was our wager? Sibyo? Igisakuzo kibara gisubije nk'uko yabyivugiye ninjoro. You know I have them. Igisubizo cyanjye ninde wakibahaye? Do not touch her. Kuramo icyuma bagishyira ku mugore we. Mukoraho. I will find your tunics. Sawa ndabazanira imyenda 30 y'abasirikare. It wasn't me. Ntago ari njye wabivuze mugabo wanjye, bararanye ibyo Samusoni yabonye. Samusoni yarirutse ajya guhiga imyenda 30 y'abasirikare, kandi umusirikare nk'ubwiye buno ngo wagiye ukanshakira imyenda 30 y'abasirikare, nta handi wayikura nyine ni ku basirikare, kandi umusirikare umwenda waba wambaye. Nanone kugenda ukamubwira ngo ukuremo urumva ni ikindi kibazo. Samusoni we nicyo kintu yari agiye gukora. Yagomba kujya kuzana imyenda 30 y'abasirikare. Arayikura he? Yaje akuri no. Natinda umugore baramwica. Azakuri no kumugezi. Shyiramo ibitoki aranywa nta no gukaraba. Yo. Kumbe yaje hafi y'ikigo cy'abasirikare. Kandi ko imyenda y'abasirikare nta handi wayisanga atari kuri barracks. We. That water is not for you, Hebrew. Ayo ntago ari amazi y'abaheburayo, ni amazi y'umusoda. This well.
uyu mugezi pure Philistine lips. uyu ni umugezi ujyaho iminwa y'abafilisitiya, iminwa yera, ntabwo ari iminwa nk'iyo yanyu yanduye y'abaheburayo. Batangira kumutuka, baramuserereza abasirikari. Kumbe bafite n'abaheburayo bakoronije b'abakobwa. Anywa amazi arabihorera. Gasuzuguro. We, get your dirty hands off our water. Vana ibyo bitoki byawe byanduye mu mazi yacu. Vayo. Give me your tunic. Mumereze iyo myenda yanyu mwambaye, iyo uniform yanyu. Your tunic. Ndashaka iyo myenda mwambaye gisirikare. Give it to me. Muyimi, ibaza ariko kubwira umusirikare ngo imyenda. Your mind. Wakigurye warasaze imyenda ya gikomando. Coats here for the crows and finish my drink without a second thought. Uziko nakujombi n'nkota nanabitekerejeho kabiri. Samusoni yarebye abona hari n'abaheburayo bakoronije. Bafite hano mu kigo cya gisirikare b'abakobwa. Fatani nkota. Nkota y'umusirikare arayifata Samusoni. Katurore. Nimwe. Umugabo yitapfa. Ingumi imwe yangumi yukize igutera kanseri. Samusoni yarafite ibaraga by'Imana. Yakubise umusirikare winda ingumi imwe. Umusirikare harapfuye we. Wagira ngo akubiswe n'amashanyarazi cyangwa inkubi itagira amazi n'umuriro. Mwana mukubita umuntu. Umusirikare bagiramo ubwoba. Ingumi imwe. Tururi. Your tunics. Ndashaka ibyo byenda byanyurega mwambaye, ndashaka kubitwara. Mubime. Bagira mu ubwo bibaza ariko umusivili winjira mu kigo cya gisirikare ngarashaka inifomu y'abasirikare. Mwana mu mwici uhaduyi. Vayo! Samson! Jya mu kigo cya gisirikare arabacabiranya. Samsoni imwe. Kigo cya gisirikare cy'abafilisitiya ajya mu bagabo arabacanga. Aravuna yari yambaye imbaraga z'Imana. Nawe si we. Muri ufite imbaraga z'Imana ntacakwitambika. Katurore. Baba baragiye banega imitego kubera imbaraga z'Imana ngayisimbuka. Samusoni nawe hakurere mu kigo cya gisirikare. Hey! Bogis! Yagiye mu basirikare arakubita. Samusoni mu kigo cya gisirikare ari umugabo umwe arabasanza mu minota mike cyane. Yari amaze kubarangiza bose. Bose yarabarangije. N'ingumi ze gusa nta kindi kinakoresheje. Yagasani nawe yarabirebega bikamutera ubwoba imbaraga yari afite. Ubona babacakara akazi. They cannot hurt you anymore. Ntabwo bazongera kubabaza. It's me, Samson. Ni njye Samusoni. God was with us today. Imana yabanye natwe uyu munsi. Help me gather their tunics. Iyi myenda yabo mumfashe muyibakuremo muyime. Turakwiyamye ntabwo twakora ku mirambo. Samusoni kandi nawe ntabwo yaremerewe gukora ku mirambo. Wibuke yari yarabibujijwe. Naba ndenze ku ndahiro mfitanye n'Imana akoze ku mirambo. Samusoni yarenze ku ndahiro. Ninjoro yanyweye inzoga. Yari yararahiye katazanywa inzoga. Akoze no ku mirambo ayikuramo imyenda. Yari yararahiye mu masezerano afitanye n'Imana katazakora ku mirambo. Yazanye imyenda y'abasirikare b'Abafilisitiya 30. Bya byenda byaba bizana ibwami. Mu yandi magambo ubwo yisha abasirikare 30. Abanaga imyenda imbere. Ufata ibyenda byanyu. Where is Taran? Taran ariho umugore wanjye. There is blood. Where is my wife? Hari amaraso kuri imyenda umugore wanjye ari. You have no wife. Nta mugore ugira. You did not return in time to finish the ceremony. Watinze ntago waje ngo urongeze imigenzo y'ubukwe yakiri kare. Must be completed. Kandi imigenzo igomba kurangira y'ubukwe. I had to stand in your place. Rero nagusimbuye umugore wawe ashyingiranwa nanjye we wihubuka. Murdered my men and stolen their clothes. Wishe abasirikare banjye biba imyenda. A very short life working in the mines. Ugiye kumara ubuzima bwawe bwose ukora mu kirombe cyanjye nk'umucakara. Samusoni ariruka. Samusoni ariruka. Baramukurikira. Samusoni acaho. Ari mu mujyi wabo niwe wirirwaga mu mujyi w'Abafilisitiya. Ari gushaka y'abakobwa babo. Byarangiye bamwirukankanye baramumenesha. Barakwereka muri iryo joro. Samusoni yarirutse umugoroba urinda umugwiraho. Akiruka. Umugore w'umukobwa yararakunze. Kalala kakomando karamubwira ati watinze kandi Dagoni imigenzo yacu ntago yemera ko itinda y'ubukwe. Iyo watindaga nyine kumwe umukobwa mw'iminsi ujya kumva ngo umukobwa bamutaye mu rusengero. Iyo watindaga ntago ariko byagendaga mu muco. Undi mugabo uri hafi aho yabonaga uwo mukobwa agiye guseba akaguhagararira mu mwanya. Ariko ubu ngubu mwaragiye muta umuco.
Samusoni rero yaratinze bamuhagararira mu cyimbo yaje hakuri no gusubira bintu umukobwa abasebye ni mugatume biba hagaze mu rusengero harinze ataha umugabo yabuze umusore wiyaminiye hafi ahita avuga ati rwose reka tumukore mu gisebo pfa ko waje wambaye agakote kawe gusa hakuri no Samusoni hari ubuvumo yabonye yarari guhigwa n'abasirikare b'Abafilisitiya yakoze nta kindi yaraje acana umuriro muri bwa buvumo acana umuriro za arangije araza mu mirima y'Abafilisitiya imirima yabo arayitwika y'ingano aza mu mirima y'amahegitari n'amahegitari haburaga umunsi umwe ngo basarure yaraje atwika umusaruro wabo bose ariko uzi umuntu ukuzira mu murima ungana kuri akawutwika ninde utangije inkongi y'umuriro mukangura igikomangoma cyaraje gisanga imirima yacu bayitwitse imbehe Samusoni yarayubitse ibi niki Samusoni yubitse imbehe yabo arangije afaya n'umuriro we murekure talani cyangwa imirima yanyu yose nyitwike kagabo kararakara nimuterekura wa musheri wanjye talani imirima yanyu yose ndayitwika Samusoni baragiye icyo bakoze niki bazanye wa mugore we talani we kwino mutabare icyo bakoze banaze talani na papa we mu nkongi y'umuriro Abafilisitiya bari abagome bafashe talani yakundaga ndetse na se banaga mu nkongi y'umuriro barabatwika baratwika umurima wacu Samusoni umukobwa yaramaze igihe aruhira akunda umufilisitiya bamumutwikiye mu maso bimeze bite nakubwiye uri kumva aracyari njyewe Rocky umukozi w'Imana ndacyari kugezaho ubutumwa bwiza do hano rero buno mnabaye pasteur Stas tayari ubu ndi umushumba ndabayoboye ndabaragiye ndabashoreye yaje hakuri no dora marira yaje muri bwa buvumo bwe biramwivugisha ngo mamukavumo arababara Talani yaramukundaga nubwo yari umufilisitiya kandi na Samusoni yaramukundaga bidatinze mu gitondo bamenye abasirikare batayo na batayo ziza mu mujyi guhiga Samusoni baje mu mujyi guhiga Samusoni ariye yarayatwitse imirima y'amahegitari n'amahegitari yakiniye ku mbehe y'ibwami muduhe Samusoni cyangwa mwese tubarangize ntawe uri hano I know you. wenda kuza Father of Samson. niwe papa wa Samusoni aba ariwe mufatasha papa wa Samusoni dore ngo baramushimuta Sure, you want to bring all Judah into a war against you. Samson. bino bintu mugiye gukora biraza kubateza intambara. He will find himself without a father. And you will find yourselves without a village. icyo biri buze gutuma Samusoni abona araza kwisanga nta se akigira namwe abaturage mwisange nta giturage cyanyu mukigira. Papa wa Samusoni baramushimuse. Genda ubwire Samusoni. Mama yohereje muri umuntu genda ubwire Samusoni. Samusoni ntabwo yaragitaha mu rugo yari afite akavumo yihishemo. Biramuvuga ngo mutuye mu tuvumo. Yarasigaye atuye mu kavumo. Brother, Muvandi. Please leave me. Ndakwinginze nsiga. God's not done with you. Imana ntabwo yakurambiwe. For years I pleaded with God. I asked him if you're truly the ones who deliver us all. For years I'd never hear anything. And then one night, I heard a still small voice. I looked around, I was... Nuramuka wirebye mindani nawe uraza gukomeza umva ijwi ry'Imana. Muri mnayeje kumutera amasomo. Yumve ko Imana itamukuye amaboko. And then it happened again. A voice so clear. A voice with divine certainty that said, I would witness my brother free our people with the strength of his hands. Ati muri kano kanya Imana yaguye amaboko ndetse ushobora kuba wakongera muri kano kanya ukavugana n'Imana ikongera ikaguha imbaraga kandi ukaba wakora umurimo Imana yaguhamagariye. I've broken my vows. Narenze ku ndahiro zanjye. It's over. Byarangiye. It's not over. Ntabwo birarangira. Summon your strength, brother. Kusanya imbaraga zawe. Their father. Papa wacu bamushimuse. Yumvishe bashimuse se. They've come here to hand you over to the crown in exchange for peace. And if I surrender, or rather free father,
surrender's not the solution. ese nimanika amaboko byibura papa baramurekura yego. Make the men of Judah your army. ariko we waza ugakusanya igisirikare mukataka mukarwana n'icyo Imana yaguhamagariye. Today's the day, Samson. uyu niwo munsi Samusoni. Today the prophecy is fulfilled. You are saved. reka buriya buhanuzi bushyire mu bikorwa. Chosen by God Almighty and set apart. His hand of vengeance against the Philistines. Imana icyo yagukoreye yaguhamagaye nk'ikiganza cyayo cyo guhora kugira ngo urwanye abafilisitiya. oyangiye mu nzirike mu nshyire abafilisitiya abantu bacu abafilisitiya babareke. kuko Samusoni yabonaga natabishyira. Stand and fight. wahagaze ukarwanya abafilisitiya yareka nishyire abafilisitiya banyice. ariko bababarira igiturage cyacu na papa. Samusoni yamanitse amaboko. papa we bamufashe. gatinze abaheburayo Samusoni baje bamuziritse bavuga bati mutobari igiturage cyacu nimukigirire nabi. Samusoni mwashaka turamuzanye. Samusoni mugiye muri muraye mubwira gati Imana yagutoranije nk'ikiganza cyayo cyo guhora ngo urwanye abafilisitiya. Samusoni yaje akorino. we bamuzana no Samusoni bamuziritse imirunga. jido rwondire ne hasi. Your loyalty to the king is acknowledged. Your village will be spared. ati rwose ubudakemwa mugaragarishe cyase ubwizerwe bwanyu umwami arabonye igiturage cyanyu turakibabariye. abaturage barasubiyeyo babaheburayo. Samusoni asigarana na se hano. Before your head hits the ground, your village will burn. mbere yuko tumara kukwica igiturage cyawe nacyo turagitwika. We'll be waiting for you. baraza ko bagutegereje ngo urebe icyo wabafasha ariko turaba twakwishe. kumbe n'igiturage bashaka kugitwika. muze barabanza baramwica. muze baramuteye. n'abafilisitiya nta mikino. bagira ngo bice Samusoni igiturage cye bagitwike. kandi yarazi ko byibura nabiha bakamwica. igiturage cye ntacyo bari bugitware. yagerageje guca imigozi biranga. zamura agashaka. bataramubaga umwana arasibukira. koza arayica. katurare shyira hano mwatake. ni benshi. Samusoni mu kibaya. fatano ikintu kimeze nk'ikigufwa mwica umuheburayo. yafashe igufwa y'amagufwa manini. abasirikare bavayo. arasenga ati Mana mpimbaraga. Mana mpimbaraga. sinikuzo hakurino. iryo sengesho yavuze abwira Imana. afite igufwa rye mu ntoki. igufwa ku bafilisitiya. katururi cya mu bagabo w'icyo yakoraga nta kindi usaba Imana imbaraga gusa. cya mu bafilisitiya n'igufwa. abafilisitiya magana ibihumbi abagabo binjiramo wenyine n'igufwa rye. abagabo bavaye ku bwinshi. Samusoni ahera kuri generali utanduranije cyane ariko genero. bine bamubaza ijisho. mumwice. kumbe bahise bahamagara n'ubundi butabazi. dore abandi basirikare benshi ngo baravayo. barasi bari 600 haje 1000. Samusoni n'umwe. icyo afite ni intwari imwe gusa y'igufwa. ikigufwa yatoraguye muri icyo kibaya yikuramo imyenda. abasirikare babaruka ku bwinshi. jya mu bagabo. igufwa ku bagabo. katururi yabagiyemo. atera abagabo umusozi. fata umugabo akamunaga nk'unaga agapira. yabonye abagabo ni benshi. yasabye Imana imbaraga nta gusubira inyuma. kandi Imana yari mutoranije. jabo igufwa. jya mu bagabo. yaratimbuye amajyamo aratimbura. ashwanyaguza uwakubise igufwa ntagaruka. uwakubise ntagaruka. abagabo baracyaza wagira ngo ari kubica bazuka. bagabo ni benshi abafilisitiya Samusoni yagiyemo. cye mu bagabo arashwanyaguza. wakubise igufwa atagaruka. mutwe uretse Samusoni. ibi ni ibyabaye. abantu musoma Bibiliya murabizi neza ibi ni ibintu byabayeho. yagiye mu bagabo
bamwizirikaho biranga, atangiye no kugira ubwoba. Baramufata ni benshi, abagabo baramufashe bamwirundaho, ature turamufite. Nyagasani ndakwinginze winererana nonaha, bano bantu bangabiza. Arabonaga yapfaga gusaba Imana imbaraga gusa nagabaga bijana, bari bamuteraniye Nyagasani izi imbaraga kuko ntago ari iz'umuntu. Hano niho hantu wakagombye guhera ubona ko Imana ko kibaho, kuko hari abatemera bavuga ngo Imana niba ariko izi imbaraga si iz'umuntu usanzwe. Njye mbabwira njyewe nk'umushumba wanyu, izi imbaraga si iz'umuntu usanzwe. Ndetse mbibutsa mu kanya filime nirangira nk'umushumba wanyu turaturira kuri mobile money ya Rocky yagiye mu bagabo arabasanza turore. Uyu mugabo nasanzwe, abagabo bagize ubwato, uyu muntu nasanzwe duhanganye nawe batangira gusubira inyuma. Mwana umunyabwenge yakwiruka, tekinike ya nyuma mu gisirikare ubundi ngo ni ukwiruka. Mwana umunyabwenge yakwiruka, yagiye mu bagabo barakubita, yisha abantu benshi uwo munsi. Ariko izi imbaraga si iz'umuntu usanzwe. Hano niyo tubonera imbaraga z'Imana ibaho. Mpamvu yabwiraga bari abantu ati niryo jambo bakunda gukoresha ati twe dusenga Imana ibaho, bitewe nuko birabigirwamana bo basengaga bya Dagoni nk'iki twabonye hano, ibyo ntibyabaga bibaho. Ibigirwamana biba biraho gusa byasamye bimanitse. Yagiye mu bagabo utwe, yagiye mu bagabo bafite intwaro zikomeye, abicisha igufwa rino gufwa risanzwe ririya za kaboyi zirya. Yoretse abantu nawe arumirwa, dore miliyoni y'abantu yishe, nawe yararebye arumirwa, kandi aracyafite ubwo imbaraga zirwana. Urabizi ikintu cyo kurwana gisaba igihaha. Yishe imirambo y'abantu benshi b'Abafilisitiya, koko uyu mugabo yari yaratoranijwe n'Imana ndetse kugira ngo azabohore ubwoko bw'Imana, ari kugenda inyuma ya roje n'icyuma tera amushyiramo buretse cya gikoma ngo malala ikibaza ijisho, buretse akijomba mu rubavu caho wa naga hakurya. Samusoni ibyo yarabikoze. Basoma neza mu gitabo cy'umucamanza, harya niko bakita cy'umucamanza ra, mu bacamanza ntago ari cy'umucamanza, mu bacamanza haba ba mbere n'aba kabiri, sibyo? Mu ba mbere rero ndumva rero Samusoni ari igice cya kanuza ku murongo wa hafaho. Na Yesu ntago yajyaga babwira imirongo yo mu bitabo, wapi yarabwiraga ngo haranditswe ngo. Ariko abi iminsi bawe ati usome ku murongo wa kangahe kugeza kwa kangahe, nge rero nanjye nzajya babwira gutyo haranditswe ngo. Mu bacamanza ko Samusoni ibintu yabikoze, habaho abacamanza bamwe bunagira ngo mbareberega mwari mutanya ngo yengo haba abacamanza ba mbere n'aba kabiri muri aho. Yesinzi biriya musoma nimba muzi mwagiye musoma koko. Dore abantu yishe uwo munsi, ibi ni ibyabaye. Yabiciye ku musozi muremure kubo tujya tujyana gusenga kanyarira ntimuhabona rata. Datinze yaje akurira mu gace. Son of Manoah, chosen by God since birth. Watoranijwe n'Imana kuva wavuka. Deliverance to your people. Kugira ngo uzubohora abantu bawe. Yaje bamusuke amavuta. Ya mavuta ujya wumva bavuga ngo pastor runuza afite amavuta, ngo mushumba yamenwe amavuta, cyangwa se mwazo materanira ninjye wayoboye mu gatama vuga ati sharo kafite amavuta. Bamusutse amavuta. Ayo mavuta bagusukagaho yendaga gusa nk'ubuto muri kubibona neza ariko ntabwo yabaga ari ubuto. Uwo munsi umusore none yemeye gukora ubushake bw'Imana, ndetse bamusutseho amavuta, ntago ari ubuto, bamusutseho amavuta. Ibi ni ibintu byanditswe bizwi byabaye. Abasoma mujye musoma mu bacamanza bimuzabibonamo, nimuhava mujye mu byahishuwe no muri Matayo 5 noneho ntako nino barakwereka kumbuye ntago yapfuye, akabi naho kajarara ntago yapfuye, bamubaza ijisho, sura bamuteyeho igikovu. Ni Samusoni, nibone imbaraga z'Imana, nabibone n'amaso yanjye. Deceives you. Amaso yawe yagushutse. Yes. Then he is not a God! Naaman nibaho. Go tell the Hebrews that we will not retaliate if Samson swears to end his violence. Go, get out of my sight, boy. Mva mu maso warwana we. Isumubwira ngo wabonye Imana. Kumbu uyiboneye Imana yayibonye koko.
uyu musore yaje avuga ati nabonye Imana ikora kuko yabonye abantu bapfira ku rugamba ariko we ibintu byiboneye kubibwira umuntu utayibonye ntago byoroha yaje hano kubigirwamana by'iwabo atangira kubimena mwabigirwamana mwe bidakora ibigirwamana arabimena yabonye Imana ya nyayo ikora yatumye batayo y'abasirikare pfa yayibonye wowe uvuga n'Imana uyihakana nuko utarayibona twe rero tuba tuyikubwira tuba twarayibonye rukinje nabonye Imana. Oh my father, You fear another. I have seen a real God. Nabonye Imana ya nyayo, I've seen a real God. Nyibona mu mugabo wa nyawe. Imana yayibonye. Nabonye n'imbaraga z'iyo Mana. Samson's power. Nabonye imbaraga za Samsoni. Mugabo yagizemo n'ubwoba. Wowe hakana Imana uvuga ngo nibaho kuko utarayibona. Mugabo yaje yagize ubwoba uyu niwe muntu wakanaga Imana cyane ariko ngo yabonye imbaraga zayo. Barakwereka hashize imyaka myinshi. Birabibaye. Samson was at last anointed the judge. Ati Samsoni gwera icyo gihe bamusutse amavuta yimikwa nk'umucamanza. Ari nayo mpamvu usanga izi nkuru ze ziri mu gitabo cy'abacamanza. Protector of our people. Ndetse nanone Samsoni yisaba umurinzi w'abantu bacu. The king sent no army against us. But the theft of our food did not stop. Prince Rala was sent far to the west to lead campaigns into Egypt. Ati cyagikomangoma nacyo cyakunda kuturwanya cyalala umwami yesa cyohereza mu Misiri bari kijya kurwanira. Ati natwe twakomeje kubaho neza Samsoni aturinze ariko nanone imisoro yo twarayitangaga byabyo kurya barabitangaga. But upon his return, ati ariko nanone ubwo cyagikomangoma laracyagarukaga wibukarana niyo yateza akavuyo. Years later, our tribes were once again beset with violence. Nibwo nanone ubwoko bwacu bwongeye gukorerwaho urugomo. Bivuze ko kino gikomangoma rara nicyo cyazanaga akavuyo kose. Ati rara kiva mu Misiri hashize imyaka myinshi ubwoko bwacu bwongeye guhura n'urugomo rwa rara. And pushed to the brink of starvation. Ndetse twongera gusunikirizwa kuri ya nzara mbi cyane. Peace. Peace. Our share of the coming harvest can no longer feed us. For years we have listened to you. Twari tumaze imyaka myinshi tukumvira Samsoni. Ariko nanone ngo bongeye gutangira kutwaka ibyo kurya byinshi cyane ku buryo natwe tutari kubona ibiduhaza. Only brings suffering to our people. I will lead to Gaza. Reka tubatake turwane oya ngenda njya muri Gaza njya kuvugana n'umwami kuko intambara yatuzanira akababaro kenshi. Samsoni dore yameze n'ubwanwa hari yashize imyaka myinshi ibyo bibaye. Ariko yaragifite imbaraga z'Imana. He gave you the strength to fight like no man ever has. Umva, Imana ntabwo yaguhamagaye ngo umunyepolitike ngo ujye kuganira ibiganiro by'amahoro n'Abafilistiya. Imana yaguhamagaye ngo uzurwane niyo mpamvu yaguhaye imbaraga ntabwo yaguhaye imbaraga zo kuvuga yaguhaye zo kurwana. Samsoni arabyanga aravuga ati ngiye kuganira nabo. Aba baturage buri gihe bambwiraga ati Samsoni wagiye ukarwana n'abantu kabarangiza. Wati nta mpamvu yo kurwana. Kuko intambara yatuzanira akababaro. Samsoni yaje muri Gaza. Mu murwa mukuru w'umwami yaratuye. Azi bajye mu mishyikirano ndetse baganire barebe n'iki bakora. Icyo gihe bari basigaye no bamutinya barabonye imbaraga ze. Kuri utaragaragaza ibikorwa ntago abantu bakwibonamo neza. N'agaciro baguha. I determine what is outrage. I define what is at risk to my kingdom. Umva ni njyewe uzibibereye ubwami bwanjye n'ibyabugirira neza. Live in peace because it is my wish. Thus my command. Nimba abaturage babaheburayo narabahaye amahoro ni njye ubitegeka ni njye wabihisemo. Argument is going to the door. Taturori. Kiro Samsoni arinjira. You returned. Wagarutse. Samsoni avayo kano karamwanga karanamutinya jijijije. Samsoni igikomerezwa. Ganyuma nanyuma turahuye. I offer you some wine or some. Bagwinza gube winywera Samsoni. Jawbone of a donkey perhaps. Hani ibintu byose birahari bavuze kugwa rwose n'ingamiya. Ntago ari ingamiya nako mumbabarire babyita gute harya buri abantu bwenda kumera nk'amafarasi. Indogobe bagwe n'indogobe. I'm here to negotiate for the people I serve. Ati nje naje no kugira ngo tunegosiye tuganire ku bibazo by'abaturage ngiye nkorera. The same people you starve. The same people you starve. Ndetse akaba ari nabo bantu wicisha inzara abantu nkorera nje kugira ngo tubaganireho ndetse akaba ari nabo bantu maze kwicisha inzara wa mugabo we. One must have something to negotiate with. Umva buri rero iyo umuntu aje kugira ngo mugire ikintu munegosiyaho bisaba nawe aba afite icyo afite nyine. Urumva ni umuntu aje avuga ngo muganire ku mishyikirano y'amahoro cyangwa iki hari icyo bagomba kugwa cyangwa nawe yishingikirije sibyo? What do you have to offer my king? None ubwami bwanjye ndamutse nkwemereye ngo tunegosiye weho ubwami bwanjye wabuha iki? Peace. Amahoro. Niyo naba. Peace between our people. Nabaha amahoro hagati y'abantu banjye n'abanyu tukabana mu mahoro. Mu yandi magambo ngo batabyemeye yabaha amahoro mabi. Reduce the tribute. Give back the harvest that is rightfully ours. Umva turagira ngo ugabanye imisoro twaka kubyerekeranye n'ibihingwa tuba twahinze. Ya maturo babaka ya mahoro.
cyangwa iki face the wrath of God. cyangwa urantwara iki ninabikora ninagabanya imisoro n'utagabanya imisoro uraza guhura n'umujinya w'Imana. Niyo magambo Samusoni yamubwiye, uramutse utagabanije imisoro urahura n'umujinya w'Imana. Mwami arahaguruka. So you threaten me with natural phenomenon. None utangiye kunkangisha ibintu biri aho bidasobanutse. The weather. Mock me if you uri kunkangisha ikirere se, uri kunkangisha iki? Mbega Imana yaciye mu yandi magambo nyiri ku mujinya. But you will not be laughing when you have another 1,000 soldiers to bury. Umva, reka mubwire wa mugabo, muri kano kanya uri guseka wa mwami we, ariko nuza kuba uri kubona imirambo y'abandi basirikare ibihumbi ugiye kuyishyingura, ntabwo uri buze kuba uri guseka. Samusoni nko kumubwira ati nakwica ibindi bihumbi by'abasirikare bawe. Umva, naragiye ngora abasirikare benshi bakubye inshuro nyinshi cyane babandi bandinda gusa. Bivuze ngo uhisemo intambara. That war is not your best interest. Intambara ariko nawe Samusoni ntago rega yakungura, ntago nawe uyishaka. Choose to see more of your loved ones perish. Keretse nimba yifuza kubona abo bitwa ngo urakorera bapfa nabo. Vayo. Disappear. Bura. You disappear. Webura. And the harvest will return to your people. None nibwo abaturage biwanyu ndibuze kuba imisaruro yabo. Leave my people. Abantu banjye uraza kubarika. You have a choice, Samson. Stay and watch your people suffer and die. Samusoni ndagira ngo uve hano ugende uburirwe irengero sinzongere kubona, cyangwa se ugume hano ubona abantu bawe bicwa n'inzara bababaye. Or go away. Shaka hano ujya. And have them flourish. Hano kuri cyane. Ureka abantu bawe babeho neza. Kumbe baramushukaga baramutinya, urumva Samusoni agiye noneho. Abaturage burumva icyo babakorera. Samusoni yavuyeyo. Genze bite? My brother. Bandi mwangeri. I'll return when I change the king's heart. Gengeye kuguma hano, nzava hano muri uyu murwa ari uko maze guhindura umutima w'umwami. Samusoni yahisemo kuguma hakuno no hafi hano kugira ngo akomeze agenda ahindura umutima w'umwami, babiganiraho barebe n'iki bakora. Urabona amasezerano y'amahoro ntago ari ibintu muganira umunsi umwe. A Hebrew who sits in council with the king. You must be mistaken. Bonye vagura n'umwami. My lord, Nyagasani. forgive my manners. Babarira ingeso zanjye. The nearby inn where important men like you can rest and pray. Mfite ahantu hibanga rwose ameze nk'akaroji, abantu nkamwe b'ingenzi muza mukarara mugasenga, kandi hibanga nta muntu wazi. Derira arabibona. Derira yarakiriho. Baba ni abantu babifitiye utubari bashaka abakiriya. Derira yarabibonye. Derira kubibona hari uwamumwoherejeho. Ndagira ngo kurikire filime. Samusoni bamushumurije Derira. Muri uwo munsi Samusoni avuga ngo agiye kuguma muri uyu mujyi akomeza uturemo. Samusoni ngo ashika azanye n'umuntu mwibanga, kumbe hari abamubonye. Nothing indecent, I promise, my lord. Cakunino bwarije muri iryo joro yaraye mu mujyi w'abandi w'Abafilisitiya. Katorori kumba aho yaraye amayoga baranywa barara mu buyobe. Kandi abantu baba bari hanze ayo masaha y'ijoro za saa sita z'ijoro saa munani banywa amayoga, akenshi bikunze kuvamo ibicumuro. Nibo bantu busanga batanywa mu rugero, kandi nirwa mbabwira mwagiye munywa mu rugero cyangwa mukazirika mubona mbaye ikiko nazi. You've been honest about the sort of inn you run. I must speak with you. Shaka kuvugana nawe. The wrong room. Go back to wibeshye icyumba, subira mu cyumba cy'aba mukobwa we. Kwinginze Samusoni yicaye mu cyumba cya ruwaje. I'll come here to warn you. Nari nje kuguha agasopo. Uri mu byago. Ruwaje. Wait. Brits. I know you. Ndakuzi. Yes. You were at my wedding feast. Wari uri muri muhuro w'ikirori cyanye cy'ubukwe. I was. Yego. But that was before I knew what he was capable of. Icyo gihe twari kumwe rwose naramenya icyo uriya mugabo Lala yakora. What are you doing here? Urakora iki hano? I saw you on the street by chance. Nakubonye ku muhanda ugenda ku bw'amahirwe. Gusa ngo yaraje kumuburira. You're here. Umva babimenye kuri hano hunga Samusoni. Derira ngaje kumuburira. Kumbe Derira nabamumutumye. Derira nabamutumye abasirikare bari kumuhiga. Ngo mu mujyi harayemo haduye. I'm not with Rolla. Rora ntabwo tukiri kumwe n'ukuri. You're lying. Urabeshya. Why would you help me? Kuki wamfasha? Will you be so cruel to make me lay my heart bare? I spoke no lie. Ntabwo njya mbeshya. Ni Derira. I saw you in the street and I remember. Ubwo nakoraga ku muhanda nibutse. Karen. Nibutse Tarani wa mugore wawe wa kera. About Taran. Taran uramuzi?
She was sweet yari umwana mwiza and innocent. nta kintu yabaga asa nkaho yitayeho cyangwa azi babana ubona ukabona ni ba innocente. And for that the God smiled on her and gave her the gift of a good man. And I envied her, for I knew I would never be allowed such a gift. Titara ni kuko rwose yasaga nkaho akunda ibigirwamana byamuhaye umugabo mwiza nkawe. Ntangira kumva nanjye mugirisha ari pe nkwifuza. Bakiraho dore nguriyo. You're not one of my girls. Kill them both. Mubica bombi. Samusoni acikana na Delila kuko baravuze ngo na Delila bamwice. Kumbe na agatego bamuteze Delila ntago ari mugenzi we. Twabibonye Delila hari umumutumaho. Katurore. Samusoni iryo joro acikanye na Delila azinga acikanye n'umuntu. Narayibonye mwiminsi arano musigaye mugira ubunebwe bwo gusoma Bibiliya. Niyo mpamvu nanjye nabahagurukiye kugira ngo ubutumwa bw'Imana mbubagezeho no mu mafilime nzajya mbunyuza. Ejo bundi ndabazanira na filime ya Dawidi. Muzajye mumbwira n'abandi bakozi b'Imana mushaka mbereka filime zabo. Hakwa gato mujye munasoma rwose. Cye birambabaza. Samusoni yishe hano we na Delila. To my people as a failure. I cannot stay here. The king advises me to vanish. God tells me nothing. Mana nakiri kumubwira muri kano kanya. I have a house in the valley of Sorik. You'll be safe there while you wait for your... Hari inzu mfite amubwira hiri mu gaturage. Iyo nzu wagenda ukabuyibaho mu gihe wihishe bari kuguhiga. Make for the village of Belsham. I will meet you on the road. Ati ngenza hagusanga wegenda uburi muri iyo nzu yanjye ntugire ikibazo. Uyu nawe yiruka. Samusoni ari mu mujyi. Katurore. Ari hesha bari kumuyiga mu mujyi wose. Katurore. Mugi Samusoni ari gushaka ukuntu yacika. Delila yamurangiye inzu ngo yajyeho kandi Delila twabonye hari umutumaho. Ngore wenda mubonye. Samusoni avuye mu mujyi wabo. Katurore. Kore igiti hano cyaka. Cyakuba komando. Aratimbura. Jya mu bagabo. Katurore. Katurore. Samusoni ku bagabo. Baramuzenguruka abaturage n'amashoka dore haduyiwe. Babonye umuntu wacengeye mu mujyi wabo yari umucengezi icyo gihe yari umuheburayo yacengeye mu Bafilistiya. Nta byangombwa yaraharaye gusubira inyuma. Dore umuryango ngo barawufunga ya miryango minini mu nceri. Iriya miryango yinjiraga amarembo y'umujyi. Ab'imyambi bavayo. Samusoni kwiruka dore ngo baramurasa umwambi. Yo. Samusoni atarajya kure bamukubise umwambi. Katurore. Yo. Mwambara wuvuna. Yo. Katurore. Lord, Yagasani. Your servant calls upon you once more. With your strength. Imbaraga zawe. Ndagira ngo ndinde hano. Sabye Imana imbaraga ajya ku muryango munini. Iriya miryango asanga ari umuryango ukomeye cyane mu gihugu winjiza abantu muri uyu mujyi. Umuryango uremereye mu nceri. Wandi ubagaza amatoni. Kabajya ku muryango arawusunika. Abaturage barumirwa. Umuryango ufatanye na beto. Barumirwa. Umuryango wari puyera ushwanye gusa n'umujyi uratitira. Bagira mu ubwoba birebera imbere y'amaso yabo. N'imbaraga yabagasabye Imana. Aribyo byawe n'ubusanga abantu bapinga Imana. Imirimo nk'iyi bakoreye imbere baremera noneho. Gasani.
barume bajyaga bavuga ati Samusoni agira imbaraga z'Imana bagapinga, bamubonye umuryango upima tona ushyira hasi barikanga babona imbaraga z'Imana uwo munsi. Nyagasani we Let them witness. Nyagasani reka babibone. Them witness the strength reka babone imbaraga of the living God. Reka babone imbaraga z'Imana ibaho. Reka bibonere imbaraga z'Imana ibaho. Bayitandukanye mbega n'Imana byabigirwamana byabo. Uwo munsi barabyiboneye. Samusoni iryo sengesho yasengaga abwira Imana, bivuze ngo Samusoni nta bwibone yari afite mu mutima we. Buriya hari umuntu usenga ati Imana reka babone ko ndi igikomerezwa ntangaje. Ariko Samusoni yakoraga ibintu nka biriya by'imbaraga, akavuga ati Imana reka babone imbaraga zawe, aho kugira ngo babone imbaraga zanjye babone izawe Imana. Niko Samusoni yabigenzaga. Ako usanga umukozi w'Imana mw'iyi minsi ahagaze imbere y'ubwoko bw'Imana ari kwigisha, ukajya wumva mbega ibintu yakoze ntasanzwe. Uwo munsi twari twagiye hanze, noneho tuhageze uzi ibyo nakoze. Ukumva mbega ahora yitaka ukuntu yigaruka, ariko nanone mu buryo buzimije ku buryo utareba kure wumva ko ari kuvuga Imana, ariko ukabona nyine urebye niwe uri kwitaka. Samusoni w'ibyo byari bitandukanye n'ibyo yavugaga. Baravuga ati Imana mu gihe ibintu nk'ibi bibaye reka bose babone imbaraga zawe hano, ntibabone izanjye nka Samusoni umuntu. Hariyo mpamvu nanjye mbabwira buriya ntimukajye muvuga ngo ndarenze, reka mujye munaka ni ya Mana inkorera mu mubone ko ari irenze. None se mubona nsa nk'umuntu witumye? Wapi, narahamagawe. Samusoni hari uwaje aramutora aho yari ari kuvirana amaraso bamurasha umwambi, ndetse uwamutoye nta wundi ni Delila. Tarani sheri. Samusoni yabona Delila akamubonamo wa mukobwa bakundanaga Tarani, kumbe ni Delila. What are you doing? Ryama ariko uruhuke. Ruhuka. Ibyo byarabaye. Samusoni yavuye na Delila, ndetse mu nzu yari iri ahantu mu nzara z'umujyi. Mu nzara z'umujyi niho Delila yari afite inzu. Wakangutse? You've been asleep for 2 days. Umaze iminsi ibiri usinziriye. Brave, but I did what I could. I thought you were someone else. Nari nagutiranije n'undi muntu. You said her name many times. Ubwo rero wanyitiranije na Tarani, usinziriye wamuhamagaraga inshuro nyinshi cyane. Are you not a Philistine? Ntabwo uri umufilisitiya ariko? Known and in pain. Oya, ibyo ntabwo bikora ko nakubonye uri mu buribwe. And you would help someone without anything in return. Ese wafasha umuntu nta nyungu ufite? True kindness to do such things. Ibyo bisaba umuntu ufite umutima mwiza kugira ngo ufashe umuntu nta nyungu bifitemo. Gusa Delila yari afite indi nyungu nyinshi kugira ngo afashe uyu mukobwa nako uyu mugabo. Yari yaramutumweho. Genda giye. Please stay until you are healed. Ndakwinginze gumana ariko mpaka ukize. Position. Let me prepare you some food. Reka basi ngutekere. Buriya abahanga baravuga ngo iyo ushaka kugera ku mutima w'umugabo ngo inzira ya bugufi ni ku gifu cye. Haritse nkabanza nkagutekera. Oya. Thank you. Ndagukesha ubuzima bwanjye, ndagushimiye. Nene naketse ko wapfuye mwana wanjye. Son, sit down, sit down. I'll get some food. I have not protected those I love. God has protected us, Samson. I have broken my vows to God. Imana yamurinze yaje kuganira na mama we. I have killed, drunk of the vine. Has God forsaken me? Never forsake. Ese bundi Imana ntiyantereranye mama we, Imana ntago yaguta. I am beyond His forgiveness. Oh son, mwana wanjye nyumva. Within God's forgiveness is His power. And your ati buriya ikintu cya mbere cy'Imana mu mbaraga zayo ni ukubabarira. His desire is not your own. Kandi ugakurikiza ibyifuzo by'Imana pana gukurikiza ibyawe. Please pray for me. Ndakwinginze mama nsengera. My children. Samusoni yagira gutya kumva ko Imana ashobora kuba yarahemutse yamutereranye, mama akongera kumusubizamo imbaraga akamubwira ati mwana wanjye Imana ntago yagutererana mu kintu izwiho no kubabarira. Bidatinze urabona imisoro bazaga kongera kuyitwara n'amahoro, ndetse banababwira ati imisoro n'amahoro mutayitanze imihanda ntiyakubakwa.
y'abafilisitiya. You stand there and do nothing. Urareba ariko ntacyo ukora, uraho urasamye. Batangiye kumuserereza kandi abaturage baraza bakadutwara ibintu ureba. When Samson killed 1,000, gathered as many weapons as possible. Ati mukusanye intwaro zose zishoboka. Sasa abaturage babonye Samusoni atari kubarwanirira, abaturage be babohebore baza kwishakira iki? Intwaro zo kugira ngo baribe ko bakwirwanaho. Too long, my friend. The king thinks we are weak. His defenses are down. Ati umwami yamaze kubona ko turi abanyantege nke mbahiburayo, bivuze ngo n'ingabo ze rero ubwo ngubwo zariraye dushobora kuba twazinjiramo. Sasa bashaka kujya kwirwanira, barabona Samusoni ari aho ntashaka gukora akazi ashinzwe. And we shall fight for it. Either join us or stay free of our cause. Katururi, abaturage barashaka kujya kwirwanira kandi Samusoni ahari. We leave again so soon after weeks away. Please don't tell me it's another Philistine. None of your concern, brother. Have you noticed? Ese roragiye umukobwa muri kumwe n'ano mufilisitiya, ibyo ntabwo bikureba. Travel from one bed to another, or God's people suffer. You have no understanding of what it is you speak. This burden is far too great for your small shoulders. Umva nje umutwaro nikoreye kuvuga ngo natonijwe mbayobore, n'umutwaro urenze ibitugu byawe ntabwo wawikorera. I tried. Naragerageje. I did, but I failed. Naragerageje ariko naratsinzwe. Done with failing. God's not done with you. The men are finally ready to fight, and we need from you brothers to lead us. Wagombye kuba umuyobozi wacu ukatuyobora muri uru rugamba, ariko tugiye kwirwanirira. Certain death. Katururi, tugiye kwirwanirira. You came back. Wagarutse. I had to see you again. Nagomba kongera kukubona. Yagarutse kwa Derira kandi. I wonder if this is what peace feels like. Peace was a dream I can no longer feel. Then tell me, what do you feel? Sorrow. Loss. I have known my share of the same. Katururi, mumbabarire. What if we were to leave all this behind? Kuki ibintu byose tutabisiga? No expectations. Where would you go? Tukigira andi hantu. Egypt. Tukajya ngo mu Misiri. Joseph. Cush maybe, where they have creatures tall as trees. Aho hantu ngo hari ibiremwa birebire bireshya nk'abantu, akaba ariho bigira. I have to force you or bind you. Ndamutse mbifitiye ubushobozi nabiguhatira cyangwa kuzirika nkakujyanayo. What if there was something that could bind me? Ese aramutse hari ikintu gishobora kuba cyanzirika? And I will take you to all those places tomorrow. Nahita nkujyana ahandi hantu ejo. To bind me and make me like any other man. Nanjye nkaba nk'abandi bantu. Like any other man, bound or not. Oya we ntabwo bishobora ko ari ikintu cyatuma umera nk'undi muntu usanzwe. Ones that have never been used, and I will be like any other man. Ndamutse nziritswe n'umugozi utarigeze uzirika undi muntu, nanjye naba nk'abandi bagabo. Icyo ni ryo banga yamubwiye, kumbe yaramubeshye. Derira rita mu gutwi. What good has come from your time with Samson? His loyalty seems to be his only weakness. Ese Samusoni ntabwo urabona ibanga rye rimuha imbaraga. Samusoni ikintu maze kubona ni umwizerwa cyane ndetse yizera n'abantu, ku buryo bishobora kuba ari byo bintu bimuca intege, nizo ntege nke ze. He's not out to destroy us, Rolla. Umva ntabwo aratangira kunyizera neza, ariko buretse bizaba. Do you have feelings for him? Ariko utangiye kumukunda. There was once a little sparrow who stared all day long through the bars of her cage, longing to take flight. When the chance arose, she left her shelter. But before she could reach the sky, a hawk descended upon her. Akagabo kamuciriye umugani kamugitse kamubwira ati ntutangire kwimvamo Samusoni cyane. Atigeze kuba akanyoni gatonya kabaga muri bwa buzu bufungiramo bwa cage. Ati akanyoni kagahora kareba twa tuntu tuba tugafunze kifuza kuzasohoka muri ako kazu. Ati umunsi umwe kabonye amahirwe agasohoka muri ako kazu, ariko kakimara kuguruka kataragira mu kirere, haje kuza rwa rusiga runini ruhita rugashwanya gusa. Bige no kubwira ati nawe udakeka kuvuye hano wamera neza ujyanye na Samusoni. A group of men have been hiding weapons in my village. Nabashe kugambana ati mu gitoreye cy'iwacu
hari abantu bamaze iminsi bahishwe intwaro bazitunganya And good graces. And you may continue to have it. bashaka kuza kubarangiza dore ngo barabica kandi bari baje kugambana bimwe umuntu ajya kugambana zingo nibwo bari bumushime bari baje kugambana atari abantu bafite intwaro mu giturage cy'iwacu bashaka kuzata ku bwami bwanyu nabo barabishe yatetse ibigori ni Delila What is wrong? kibazo ki Delilah? Delila we Why do you keep things from me? kucyumisha ibintu ariko byibiki Yes. uramisha You say you love me, but warambwiye ngo urankunda ariko are your innermost secrets? ariko hari amabanga akomeye cyane muri wowe umpisha Who is this God who gives you such strength? iyo Mana iguha imbaraga ni nyabaki Why does he allow your people to suffer? kuki iyo Mana iguha imbaraga ituma abantu bawe bakomeza bababara Or are you just a foolish people? cyangwa Imana ikora ibishoboka abantu mukayibera ibigoryi I trust you, but how can I trust you when you have lied to me? none ni gute nakwizera utambwira iby'iyo Mana yawe iguha izo mbaraga About the fresh roofs. I was warambwiye ngo ninguzirikisha umugozi utarazirika undi muntu ngo uzamera nk'abandi bantu ariko ntago ari byo with Darren. cyane ukubera Taroni wa wundi wakundaga mbere Secrets between us. ngiye kuki utambwira ibanga I'm a Nazarite. What does that mean? 3 vows were bestowed upon me. nari mfite indahiro 3 nagombaga gukurikiza No touching the dead, no cutting of my hair. ati nanyweye inzoga nkora ku marambo ariko sindakata umusatsi wanjye Yeah. bivuze ngo ningata umusatsi wanjye I feared my strength would leave me. imbaraga zanjye zizahita zimvamo yamennye ibanga rikomeye ibanga yarebekijwe n'Imana dore umukobwa ngo aratangira gukora ku misatsi yuzi ko ari byo koko we nkasi imisatsi none imbaraga zahita zigenda kera buriya nibo baheraga banavuga ati buriya abagabo babaga bigize abanyabwenge wabategaga inzoga abagore cyangwa amafaranga Samusoni rero bamuteze umugore dore ngo aramena ibanga rikomeye ibanga yabikijwe nandi n'Imana dore ngo ararimenera umugore Samson from the crowd. bazanye umutwe w'abaturage ufata iyo mitwe y'abahene wanyu muze kuya Samusoni iryo joro dore ngo baramushyiriramo akanyungu kumve You seem quiet. ko mu rucecetse ariko Delila ari kumushyiramo uburozi Nothing, my love. nta kibazo ni ukuri sheri sweet hati be hari ubuzina rero basigaye bitana ugasanga umuntu w'umugabo n'ibyanwa baramwita baby bebe erega nacyo kikitaba karame urugabo n'ibyanwa sweet hati bebe bite bebe nawe akitaba ni byiza umugabo n'inda n'uruhara bakamwita bebe nakita biriya bintu narumiwe Samusoni umunsi nawe bamwise bebe aremera nk'uburozi sha mwarahagurukiwe mwabagabo mwe ibaze nka Savimbi nawe nabonye basigaye bamwita ngo be akitaba karame baby wi biriya bintu nicyo Samusoni dore bakimara kumwita be na bebe yahise asinzira atyo bamushyiremo akanywa kumve bimeze bite muri iryo joro ndetse bimeze gutyo Samusoni wari ufite imisatsi afite igisage dore imisatsi ye ngo barayikubita maringisi bamukubise maringisi ordinaire Samusoni imbaraga ze zikoraga umusatsi yamennye ibanga dore imisatsi ye ngo barayikata yo umugore arangije asohora urumuri arushyira hanze y'idirishya nk'ikimenyetso kumbe kanya hari undi waje katurore Samusoni imisatsi bakimara kuyikata abafilisitiya bari bari hafi aho mu mwatake buriya nta mbaraga gifite dore Samusoni ngo aramwinjira Samusoni abafilisitiya baraje Samusoni arahaguruka Samusoni ukubita ingumi ku cyuma arababara ubundi Samusoni biriya byuma yarabikubitaga ntiyumva uburibwe kubera imbaraga z'Imana imisatsi ye barayikase na murumuna we yaje gutabara murumuna we uretse bamwaka intwaro na murumuna we dore ngo arafatwa Samson's little brother. I'm gonna let you watch. byiza cyane ubwo umuvandimwe we tumufashe uhibereye ngwino ubirebe uzajye no kuba ari inkuru Samusoni bamuzanye gutyo bamufashe mateka kugeri dore ngo baramukubita noneho nk'umugabo usanzwe Samusoni biriya yakoraga ntabwo zabaga ari imbaraga ze n'iz'Imana batangiye kumukubita n'akababara bagiye kuri Samusoni barakubita ubu none ari kubabara nk'abandi bose You are a man to be feared, Samson. Look at you now. I will prove to your God I am worthy of his power. I will take your place in... Imana yawe yari yaraguhaye imbaraga nyinshi Samusoni iyo Mana yawe ngiye kwereka ko wayigambaniye imbaraga yari yaraguhaye izihenge umva ikigoryi kandi ikigabo cyiza hano Samusoni dore ngaratangira gukubitwa n'abagabo bangahe yaricaga ibihumbi
bazanye ibyuma bishyushye bamupfumura amaso. Samusoni yatangiye kubitwa n'abagabo babiri batatu, hari byo bya bindi bavuga ngo inkende ishaje inyagirirwa munsi y'igiti yatondagiraga, ugasanga inyagire munsi y'igiti ukayibaza ati wanyende iki giti ejo ntitwakubona gugisimbagurikamo. Kumbe iminsi yaragihinduye, iminsi ituma inkende inyagirirwa mu giti yuriraga yiruka. Samusoni baramuhumishije, bamutwitse amatara. Samusoni batangira kumwambika iminyururu bubwa. Bitewe n'iki? Mwe Satani batega udutego tworoshye ugasanga turabayobeje. Samusoni bamuteze umugore. Abizi ni benshi hakuri no muri kureba iyi filime, namwe Satani ajya agira gutya akabagerageresha utugeragezo nk'utwo, ugasanga mutaye inzira, mwibagiwe amasezerano mufitanye n'Imana. Once again I have failed. Samusoni bamuzanye muri gereza, amaso bayakuyemo. Right in my own eyes. N'amaso yanjye barayamennye, we na muvandimwe babafungiye hamwe. Yo. Yari utangira kwitekerezaho neza none ukabona ko ibyo wakoraga ko atari byo. Gusa nawe mukobwa wari wagambanye yarebye amafaranga abona ntacyo amaze. Aho uzi kugambanira umuntu. Yarebye imisatsi y'abandi yakase, abona yahemutse. Bamuhaye ifeza, agafuka kuzuye ifeza. Gusa amafaranga nkari yatanyuze mu mucyo ntacyo kumarira. Ntacyo kumarira ndetse unayarya wumva utazi. Amafaranga y'ubuhema arakatsindwa, nta mahoro aguha. Ariko njyewe buriya reka babwire nk'ubu siniriwe mbigisha nk'umukozi wayo urenze. Rero buriya kuri mobile money uyu munsi iyi filime ikirangira niho turi buturire. Mugeragereshe amaturo n'icyacumi, sibyo? Baje hakurina. Stand him up. Mumuhagurutse sha, mumuhagurutse. Samusoni baramuhagurutse. Yes. Tell me. Mbwira. No secret. My power is from God. Imbaraga zanjye zavaga ku Mana. God for me. Tell him that I conquered you, that I am more worthy, that I deserve. Umva umusirikare w'ikigoryi, umva bwira Imana yawe ko nagutsinze kandi yaragukundaga, none yita ikunda njyewe wagutsinze imbaraga wari ufite. Umva kandi igisirikare kibwira izo mbaraga. And feed you to the wrath. Nubyanga ndakwica ngugaburira imbeba. For my sins. Aracira. You will. Ukora ibyo ushaka. Najya kuri Samusoni arakubita. Sasa arashaka imbaraga Imana yari yaraye Samusoni. Mbwirira iyo Mana yawe imizo mbaraga. Wewe wayibwiriye nta muntu ugira. Barakubise. Mbwirira iyo Mana. Murekeraho murumuna we. Keraho. Murumuna we yamagaye afande uri gukubita mukuru we. Murumuna yitwaga Caleb. Mbwira nkora iki kugira ngo iyo Mana ime imbaraga? Fear the living God. Tinya Imana ibaho. Fear the living God. Or he will humble you. Kandi wicisha bugufi cyangwa Imana izagucishe bugufi. Nibwo Imana byonyine mwabasha kumvikana. Atiyitinye wicishe bugufi cyangwa se izagucishe bugufi. Kigabo cyumvishe kwicisha bugufi ari amakosa. Bugufi ndamwicisha mushaka hiki wamurekana wakabaho. Beloved leader, you must kill him before they come for him. That would be Genda wice Samusoni mbere yuko abantu be baza kumubohoza. Word of Samson's power has spread from Persia to Thebes, and now Umva imbaraga za Samusoni zarazengurutse ahantu hose mu Bafilistiya, mu Baperisiya. Abantu bazi ko Samusoni ahambaye. Reka buri gihe tujya tugira ibirori byo gutumira Samusoni tumushyira imbere y'imbaga y'abantu tumusebye kugira ngo bose babone ko nta muntu wahangana natwe. We will celebrate his humiliation and triumph. Buri mwaka tujya duserebura intsinzi yo kuba Samusoni wari warigize igitangaza tumufite tumushyira imbere y'abaturage tumusebye, ariko nta mpamvu yo kumwica. Umwami aravuga ati wacana ntacyuzi mwana atera papa w'icyuma. Tera papa w'icyuma. Papa, You no longer rule over me or this kingdom. Gamburi kamba. I may not have your wisdom, your experience. Papa nta bumenyi wamaye, nta rukundo wamaye, ariko mfite ikamba ryawe. This is a glory I wish not to share with you. Ndetse iki nicyo cyubahiro nifuza gusangira nawe papa. Buriya hari ibintu bidasangirwa. Umwana ikintu apfa na se karaga kamba buriya akaba gahambaye papa akaka ntago twagasangira reka nanjye nkagumane. Umwana yishe se asigarana ikamba.
ati rikamba sinifuza kurisangira nawe. Ibi ni ibyabaye. You have a visitor. Ufite umushyitsi Samusoni baje kumusura muri gereza. Kumbe haje Delila. Ka Delila kamugambaniye niho kaje kumusura. Just me, my lord. I'm here to pay for your release. Ndashaka kwishyura kugira ngo bagufunguze. Kaje gusaba imbabazi. I believed I could free you, but I was wrong. I will give back every piece of silver for your release. Ati amafaranga yose bamaye iriya miringa bamaye ndaza kuyisubiza ariko bakubohoze. Free Caleb instead of me. Umva genda ufunguze Caleb murumuna wanjye ngiye unyihorere. You can have my forgiveness. Nibwo bwonyine ndi bukubabarire. Murumuna wanjye n'umufunguza. Yeah. Delila we. You were right, Caleb. We should fight. Fandi wambwiye ukuri koko twagomba kurwanya bano bafilisitiya. But how can I without you? With the power God has placed within you. He has not abandoned me, Caleb, because I am in these chains. Even inside these walls, I hear his call. Ubwo ndi hakurino imbaraga z'Imana ndi kuziyumvamo. Nubwo nziritswe iminyururu. I am hearing his desires and not my own. None ubu nangiye kumva icyo Imana inyifuza kurusha ko nakumva ibyo ngiye nifuza ngaba aribyo nshyira imbere. Ubundi Samusoni yakoraga ibyo yifuza cyane, iby'Imana bikaza nyuma. Gusanga ijwi ry'Imana nubwo ndi muri iminyururu no muri gereza, nangiye kumva ko Imana ikimpamagara, ndetse ngo ndi no kwiyumvamo ko none nakora icyo Imana ishaka kurusha ko ngiye nakora icyo nifuza ku giti cyanjye. Hari igihe bumva ko ibyo yifuza ari byo byiza, gusa iby'Imana iba yifuza gukora biba ari byiza kuri yo, by'akarusho byiza kuri weho. Of course, me from birth, and now I listen. What would you have me do? Yarongeye asenga Imana, ayisaba imbabazi, arebe ko yamusubiza mu kazi. Katurore ni ibyabaye. Se bantu mwigize ibyigomeke mwumva ngo Imana ntago iri mu kazi neza, bangira ngo ndeye ko mwahinduka ariko sinzi. Hakurino barakwereka hari ibirori byabaye ndetse na Caleb abiziramo murumuna we. Ni ibirori byabaye ibwami. Katurore Your mighty king, who with the power of Dagon. Ati mwami w'igitangaza ufite imbaraga za Dagoni. Mwami baramusingiza hano. Bring the prisoner. Muzane ya mfungwa. Uyu mugabo yumvaga ko kuzana uriya mugabo bakamushyira imbere y'abantu bakamusebya, aribyo byakomeza kugaragaza ko uyu mugabo koko uyu mwami ari igitangaza. Kuzana Samusoni bakamusebya ndetse bigatuma n'abandi bose bumva ko bahangana n'uyu mwami afite imbaraga zirenze. Atururi Samusoni wari igitangaza, dore ngaranyura mu baturage bakubita. Muri yo tereranye Imana ni usanga abantu bagusuzugura, baguca amazi kandi barakubahaga. Dore umugabo asigaye anyura mu bantu baraho binzingo bamukubita. Iyi niyo mpamvu nanjye Imana nzayigwa inyuma rwose. Samusoni acyambaye icyubahiro cy'Imana, abantu bose baramubonaga bakiruka. Ariko dore kandi ikindi cyo nababwira, iyo Imana yagukerereje irakubwira ati fata moto ndayishyura, ariko ntutinde muri ambutiyaje. Buriya ntukavuga ngo Imana yatinze kugusubiza, iyo yagukerereje iragutegera. Dagoni arakarama, Dagoni baramusingiza, ni urugi rw'Imana ruraho. Bagiye kuri Samusoni batangira kumukubita iminyafu, ya minyafu bakubita akana k'imyaka nk'itanu, batangira kuyikubita n'umugabo wari igihangange ngo bamusebye. Aho yambariye iki ikuzo batangira kubamusebereza. Samusoni yarakubiswe.
ndetse n'amaso barayamennye. No. Ibyo byose uyu mwami ngo yabikoraga kugira ngo agaragaze ko nta muntu umurenze n'uwo bemeraga nawe amufite. Abana namwe abaturage bagusingiza naturarenze n'umwe wavuga ngo afite imbaraga z'Imana wamushyize hasi. Samusoni yarakubiswe. Umwice mumumanurisha. Kumumanura no guca umugozi. Baramuseka baramukwena. Ibi ngo byagombaga kujya bibirora ingaruka mwaka kumusebya. Umwami bamusingiza banamuhungiza umwami ubundi naga bayikoraho. Abanahumura. Ati Mana ndakwinginze imbaraga zawe bwa nyuma. Ati nyemerera bano bafilistiya byibura mfane nabo. Yasenze Imana. Ati Mana imbaraga zawe nibura bibe bwa nyuma. Kukanya rumutingi totangiye gusa nkuza uyu mugabo arikanga. Imbirabyira kubita Samusoni iminyururu yari yambaye arayica. Bivuze ngo Imana ntago ikorera ngo kandi ngo mu misatso yaguhaye imbaraga ubundi ziguhaye ntago ari ngombwa imisatsi. Imana yamukubise imbaraga. Yasenze Imana yabwira ati Imana imbaraga bwa nyuma byibura mfane n'abantu bari kugusuzugura b'Abafilistiya. Ihesha icyubahiro hano bakumenye. Ajya hagati ku nkingi ebyiri zari zifashe iyo stade nk'uko ubona stade Amahoro. So uyibona ajya ku nkingi hagati katurare tangira kuzibyiga. We mumwice. Mwamagira ubwoba aramuzi. We mumwice. Umwami aramuzi yaramwiboneye yica miliyoni z'abantu yaramubonye. Muri umunara bibona aramenye igi Samusoni agiye gukora caho. Samusoni atangira gusunika inkingi nyubako bisa nkaho ifatiye zabuye zikomeza imfuruka atangira kuzisunika. Abaturage birebera bari bacaho atururi. Samusoni yagiye ku nyubako ndetse hari icyagirwamana cya Dagoni niho yahereye asunika. Umwami yikubita hasi atikamba aribyo bita ngo umuntu yataye ikuzo. Delila reba Samusoni yasunitse stade yuzuye Abafilistiya n'umwami wabo bose birebera imbaraga z'Imana batangira kuzibona. Bari bari kuyiseka iyo Mana. Abari bari kuyiseka batangiye kwemera. N'ubundi bitangira mutemera ariko abenshi iyo mugeze mu byago nibwo mwongera kwibuka Imana. Ubona ko ibyo mwishingikirizaga ntacyo byabagejejeho. Ubwo bongeye kwibuka ko ya Mana irenze. Samusoni yasunitse stade barumirwa. Bari bishingikirije umwami wabo bumva nta wamukora ari igitangaza bamusingiza. Nibwo babonye ko umwami wabo umwana yasunitse cya kimana cyabo kigwira umwami. Kimwe bavugaga ngo kirarenze iki kirwamana kiraho. Mwibumbiye mu gisenga muti. Yasunitse inyubako yose stade yari yuzuye Abafilistiya nuko byagenze. No. My brother heard God's call. He fulfilled the promise that was given before his birth. Ati koko umuvandimwe wanjye uwo munsi yaje kubahiriza y'amasezerano yari yaravuzwe n'ubuhanuzi bwari bwaravuzwe mbere yuko avuka. To our people it was a day for joy. Ati ku baturage bacu n'ubwoko bwacu wari umunsi w'ibyishimo. Ndagira ngo mva amagambo. Free at last from the Philistine tyrant Rolla. Ati kuba rwose Samusoni yaramaze kudukiza ingoyi y'umunyagitugu witwaga Rolla. Umunyagitugu witwaga Rolla yaramaze gupfira wa mwami. But for us a new Samson. Gusa nanone kuri twebwe twari tuziranye na Samusoni cyatumuzi. As a brother. Nk'umuvandimwe. And as a son. Nk'umwana wacu. It was a day to mourn the passing of a good man. Ati ndetse twebwe kuri twe twari tuziranye nawe ubwo abandi baheburayo bari bari gucelebrate Samusoni yabatabaye abakiza ingoyi ariko nk'umuryango we n'abavandimwe n'inshuti za hafi bo bari bari kumwunamira bari no ku kiriyo. A man whose heart was as vast as his strength. Ndetse umugabo wari ufite umutima mwiza wagutse ungana nk'imbaraga ze. Buriya ukuntu umuntu aba ari igisoro afite ibibaraga ariko umutima we ukabona umutima we ni mutonya ni umunyantege nke. Ati Samusoni yari afite umutima mugari ndetse umeze ungana nk'imbaraga ze. Vandi baheburayo uyu munsi turarwana. Uyu munsi turarwana Imana iri kumwe natwe ndetse ibane natwe. Abaheburayo nabo bahise babona imbaraga barataka bajya kwirwanaho. Many battles were yet to be fought over the promised land. Ati intambara nyinshi zagiye zirwanirwa ndetse n'inyinshi zagiye ziza turwanira ubutaka bwacu bw'isezerano. Philistines sent their armies, but the tribes of Israel had awakened. We'd seen miracles done, and we knew then that no force could stand against us.
ati ndetse Samusoni urupfu rwe rwasaga nkaho nanone rusa nkaho natwe twese Imana yari yongeye kudukoreramo noneho twese abayisengaga twongera kugira imbaraga turwanira bwa butaka bwacu bw'isezerano. Strength and the faith of Samson was within us all. God gave us Samson to begin our deliverance. Ati nanone kuba Imana yari yaraduhaye Samusoni byasaga nkaho ari itangiriro ryo kubohoka kwacu. Mva amagambo. But who would he send to finish it? Ariko nanone ubwo byari itangiriro Samusoni sasa bano bizera ko yaje ari nk'itangiriro. Ati gusa urugamba Samusoni yari asize atangije hari undi wagombaga kuza kurangiza urwo rugamba rwe. Generation later, nyuma yaho ibindi bisekuru byagiye biza. Small shepherd boy named David. Ati nibwo haje kuza akana gatonya k'agahungu kitwaga Davide k'agashumba. Stepped onto the battlefield and challenged an undefeatable Philistine giant. Ako kana kitwaga Dawidi kaje kuza nyuma karaje kajya mu kibaya gahangana n'umugabo w'igisore ndetse utaratsindwaga w'Umufilisitiya. The time had come. Igihe cyarageze. God had at long last chosen a Hebrew king. Nibwo noneho twaje kuba twagira umwami w'ibihe byose natwe nk'Abafilisitiya. Abafilisitiya nabo noneho nako nk'Abaheburayo. Abaheburayo nabo bahise babona umwami wabo ndetse wasoje urugamba rwatangijwe na Dawidi nako na yego Samusoni ingo yaje ari Dawidi. N'agafilime kacu nuko kagenze ndetse yari roki kirabiranya nk'ibisanzwe. Imana ibaho umugisha ndabakunda cyane. Mbega uyu munsi naje nk'umushumba roki ndetse mwakoze ndetse mujye mumbwira n'utundi dufilime twiza ndetse tujyanye n'ibyo muri Bibiliya kugira ngo byibura ndebe ko amaraso yanyu ntazayabazwa mubona ndi kujya mu ijuru ngiye. Rega ntago ijuru ryanryohera n'abafite